abifuze yemye ariko bebe yabifuze ati atiki ariko cyokora Claude nahise nkimara kubona ikiganiro cyo nahise sabira umugore mureke twumve ariko usamanjwa ndimo ibintu byari ngombwa ko nkora space uga kuri uyu mwanda we mureke twumve muze twota abarokore hano mungirire vuba urumva mwarangiza mukaza mukababembereza ngo uyu mugore ngo kubera ko yavuze ibi byabaye ryari umuntu w'umukecuru nk'uriya udashobora kuvuga ngo satani yangendereye ngo atokeshe umuntu akabona ari kwiyitirira inzego uri kumva ngo ni umutasi ngo ni ibiki umuntu araba atabashije no kwiyobora ubwe mu buzima bwe arajya kuyobora arajya kwitirirwa inzego nkande koko ngewe iyo mpe n'umuntu agashaka kwitirira inzego ufite n'ikarita byibura ntumuripotinge umuntu akaguheheta akagutereta agashaka kukuzanaho ubusambanyi agashaka kukugusha warangiza ugaceceka ukaza kutwitaratsa imbere ukatubwiriza mamutubwiriza ibiki se ko muri indaye mwaragize mukabashyigikira ngo ibingibi ngo ni biki ngo igihe ngo mwaragize kuki utaje ngo uvuge uti bene data mfite ikigeragezo umupasiteri mugenzi wanjye amereye n'aba ari kunzanaho ibintu by'uburaya ngo uhambirize hakiri kare mwaragize ngo mukaza hano kutubwira amazi yarenze ngo jiha mubanze munamenye ngo ibi bintu byabaye mu wuhe mwaka igihe byarabereye hose ntega amatwi ihohotera mu biduherero mutanga amakuru ashingiye ku menye uretse gato tugendeka ntabwo twese turi urukiko ko tubanyira ubwitabwo bose hanyuma hano nimba ereguru n'urukiko rwo mu uretse gato mvugira ikintu kimwe giha sibyo tuze kuba honete ngewe none nturi guhamagara abantu ndi guhamagara abantu niyo mpamvu nakamarada agiye kuza hanyuma wa uru rukiko kuri kuguhamagara kuvuze ngo dukore tugendere ku bimenyetso ntabwo twibwe turanga turaza tukavuga tugende none nuri mutagendera ku makuru ashingiye ku bimenyetso murafata urubanza ntabwo ndibuze gufata uruhande mumenye ngo ibi bintu byabaye ryari ntabwo ari wowe uvuze ngo ubundi ndafashe decision ngiye gufata side mvamubwire nyine ndaza gufata side uburenganzira bwanjye njyewe aba bose nta n'umwe nafatira side haba Claude haba Pastor Mutesi bose ni inshajwa z'abarokore that's it turaza kureba hamwe ninde wabanje guhungeta undi ubu none niko gahunda imeze bose bari barahungiye buriya garukwe ngo ni inzaha uretse gato tugiye kurebera hamwe kuko amakuru uko umuntu agenda kurura amakuru jiha n'ibimenyetso nk'uko bivuze barangiza bashyira ibintu byabo ku karubanda ngo abantu babivugaho ngo umuntu ngo yabubahutse ngo yamenyereye abakozi b'imana ubu turi kuvugana nibo bafate ubu ngewe nari kumenya ibintu byabo iyo bataza ngo babyivugire ariko ye ahubwo muhame hamwe n'ibindi mukomeze mubituzanire kuko njye nta mahoro nshaka muri iyi mihanda pe ntayo ndashaka ko mukomeza kuvumbugutana mugaterana hejuru mukazana aho mwarunguraniye ahubwo uretse nibyo nkeneye na video nkumva n'ukuntu abarokore bataka iyo bari mu gikorwa ayi ndamanutse n'ubundi umugabo yamubaga yambwira akazandongora none afite undi mugore azamuye itembo n'abana babiri ati yambwiye kazandongora none mbonye atadutunga turi abagore babiri umugore wa Delphine nawe aba ubu turavugana bari natandukanye uretse gato numvise neza ngo ni yerure ko ibintu ntibigize umuntu ashobora kugenda agashinja undi muntu ko ibyo ni ikosa pe uyu mugabo ibi bintu nibiza gusanga harimo iharabika uyu mugabo arasanga yongwe uyu nguyu yongwe arajya mwakira Madrid oya aho yakabije iki kigabo ni ukuri kw'imana ibingibi ntekereza ko ibingibi iti onura na level nimwumve tena buriya n'abagabo baryamanye na Mutesi ibaze ninde muntu wagira ngo wari mwiza Mutesi wagiye akiyambura ibitenge ku biro by'akarere ka Huye kuyita ya leta hakabeshyira Delphine
ngo yamuhamagaye ngamurongora mugira umugore kandi telefone umugore utaza ni eruvuge ko mpaye twihane Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Muze twota abarokore hano mungirire vuba urumva mwarangiza mukaza mukababembereza ngo uyu mugore ngo kubera ko yavuze ibi byabaye ryari umuntu w'umukecuru nkuriya udashobora kuvuga ngo satani yangendereye ngo atokeshe umuntu akabona ari kwiyitirira inzego uri kumva ngo ni umutasi ngo ni ibiki umuntu araba atabashije no kwiyobora ubwe mu buzima bwe arajya kuyobora arajya kwitirirwa inzego nkande koko ngewe iyo mpuye n'umuntu agashaka kwitirira inzego ufite n'ikarita byibura ntumuriportinge umuntu akaguheheta akagutereta agashaka kukuzana ubusambanyi agashaka kukugusha warangiza ugaceceka ukaza kutwitaratsa imbere ukatubwiriza mamutubwiriza ibiki se ko muri indaye mwaragize mukabashyigikira ngo ibingibi ngo ni biki ngo igihe ngo mwaragize kuki utaje ngo uvuge uti bene data mfite ikigeragezo umupasiteri mugenzi wanjye amereye naba ari kunzanaho ibintu by'uburaya ngo uhambirize hakiri kare mwaragize ngo mukaza hano kutubwira amazi yarenze ngo jihadi mubanze munamenye ngo ibi bintu byabaye mu buhe bwa igihe byabyarabereye hose ntego amatwi ihohotera mu biduherero mutanga makuru ashingiye ku menye urese gato tugendeka ntabwo twese turi urukiko ko tubanyira ubwite rwose hanyuma hano nimba erega uru n'urukiko rwo mu urese gato mvugira ikintu kimwe giha sibyo tuze kuba honnête ngewe none nturi guhamagara abantu ndi guhamagara abantu niyo mpamvu nakamara agiye kuza hanyuma wa ururukiko kuri ko guhamagara kugira ngo dukore tugendere ku bimenyetso ntabwo twibwo turanga twe turaza tukavuga tugende none nuri mutagendera ku makuru ashingiye ku bimenyetso murafata uruhande ntabwo ndibuze gufata uruhande mumenye ngo ibi bintu byabaye ryari ntabwo ari wowe uvuze ngo ubu ndafashe decision ngiye gufata side mvambwire nyine ndaza gufata side uburenganzira bwanjye yewe aba bose nta n'umwe nafatira side haba Claude haba Pastor Mutesi bose ni injajwa z'abarokore that's it turaza kureba hamwe ninde wabanje guhungiye tundi ubu none ni ko gahunda imeze bose bari barahungiye buriya garukwe ngo ni nzaha uretse gato tugiye kurebera hamwe kuko amakuru uko umuntu agenda kurura amakuru giha nibimenyetso nkuko bivuze barangiza bashyira ibintu byabo ku karubanda ngo abantu babivugaho ngo umuntu ngo yabubahutse ngo yamenyereye abakozi b'Imana ubu turi kuvugana sibo bafate ubu gewe nari kumenya ibintu byabo iyo bataza ngo babyivugire ariko ye ahubwo muhame hamwe nibindi mukomeze mubituzanire kuko nge nta mahoro nshaka muri iyi mihanda pe ntayo ndashaka ko mukomeza kuvumbugutana mugaterana hejuru mukazana aho mwarongoraniye ahubwo uretse nibyo nkeneye na video nkumva n'ukuntu abarokore bataka iyo bari mu gikorwa ayi okay ese ko mvuze ngo ndashaka kumva ko abarokore bataka iyo bari mu gikorwa ugaceceka oya nandi gusoma message banyoherereje Kamarade zamuka kamarade vayo kamarade ngwino reka twumve audio ariko naje sindana yumva ni ibintu kana n'ubwo mbizi ngiye kwikintu kuba yimpaye kote kumva kote ninda yambi nawe nino voice ushaka kuzayitanga kote nge namusabye kunsengera yagiye yitangira kuza muri social media atangaho nimero avuga uburyo Imana byamukishije no kumugore n'ibiki noneho nimero ndayifatanye kora kuri YouTube Claude ndamusaba namubwira se twahurira he kugira ngo pasitse ngire ko yari yavuze uburyo akora ibitangaza ibintu nk'ibyo byose Claude nasidutse amwirana imusange ngo Kicukiro ahantu hari amaroge ndabese umupasiteri wo kunjyana ahantu hari amaroge umupasiteri ni bwoko ki noneho nyuma yaho hari umudamu wapfuye w'igisenyi bita Fifi Claude yari yaramubeshye ko ari fiance we nyuma Fifi aza kubidekuvura nawe ahita amureka gusa yapfuye amaze kwigira undi mu fiance Claude ni indaya mbi yo mu rwego rwo hejuru
abagore hafi ya bose bose hafi ya bose bagiye bamuhamagara ku makuru. Izi audio ni nonsense. Kuba indaya n'uburenganzira bw'umuntu ntabwo bivuze icyaha. Cyane rwose kuba indaya n'uburenganzira bw'umuntu. Ahubwo ko utabyerura ni ikibazo. Reka tujye kwa kamarade. Kamarade fungura mic yawe. Faxman. Yes. Bite, bite. Yes. Yes. Wiriwe. Senetwa kazi Kigali. Umva ikintu mbaza. Ikiganiro cya Mutesi washyize hanze. Mani washa senetwa ka bro. Yes, original. Chori. Reka nkubwire Godfather. Kamara. Byoroshye mwandikira guhe voice. Uretse gato. Oya, hano ndaba kare karamufatiranya no. Kamara. Aho ndakumva ntugeganye. Guma ngo ko ndi kukumva. Umva. Ikibazo ngiye mbaza ni kimwe na turi kwihuta vana ntarwo ngutindira. Ah, ikiganiro cya Mutesi washyize hanze. Era conversation mwagiranye yari ko guha ikiganiro. Ni voice ni koro mwariho kuko abantu n'abya bacanze bimeze bite. O nari maze igihe kinini ngiye kuganira. Even ndi kuvuga ngo ni voice note. Ni voice note ya mpaye nari maze igihe kinini nshaka kumukoresha interview. Even nkiri no kuri dynamic show akambwira ngo tuzabonana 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 ntitubonane ariko ndumva ikingenzi twakimenye ndumva uri gucika nyuma mbona sagaye n'ese turi kumva uretse na rusagara kuko sagaye na rusagara nayimenye. Ndimo ndava muri kwa shaka network bro. Ntabwo nkumva. Ya The Ben Kampala. Eh. Ntitukumva. Shaka network. Cyangwa uhindura ahantu. Faxman uranyumva? You see? Ese muto tabeshanye kuri kuncecekesha turi kumva iki? Godfather nawe. Ngaje hadi ngoburetse hamubwira nti cyo twashakaga twacyumvise twumvise iki yavuze iki? None se nyine kwari uri kuncecekesha wumvise iki kugira yamaze kubyiva ko na internet ba ese wavuga ko na internet reka wumvire reka garuke abangaba ubu waguze internet urakugura internet 500 byakunaniye ukava ukatanga side yawe kandi wavuze ko akorera ikigo gikomeye cy'umu diaspora ewe ariko murabeshye turava tumenye ukuri kuko icyo dushaka wiseka jiha wiseka tubira babaza ariko wampere Chantal ijambo nkunda Chantal baretse bagiye kutugaragariza ukuntu abana bagomba kunywa kigozi. Ah, wowe ntiyoroshye. Ariko Godfather bagenzi wanjye bambabari. Abana se kunywa kigozi ariko sari rimo n'undi abana ko bagomba kunywa. Wanjye uhereje video nayo ishyizaho hejuru zo kuyisobanura. Nicyo gitumye nzamuka ahubwo Jihad umushu. Karame. Ubu se agasonga bugari umva cyakora ujye ubyumva ngo nkorera umuti. Ubwo mba naje naruciyemo niyo mpamvu mba nashaka amahoro muri iyi mihanda. Godfather arari gushaka amahoro kandi nge ntayo nshaka. Okay. Oya bahoro ni meza. Oya ariko Godfather wakoze gushyiraho kariya ka video. Ntabwo ndivuga ibyo ya pastor ko nanye ndumwe muri bo mutana mutanzamukana. Yo. Ariko nje ku pastor se. Nawe ugi gitarama se. Oya. Ko ariho bibera. No gihawe ya. Gihawe. Reka Godfather atakumanura. Ntabwo yamanura pe. Kuko ari ifuti yanjye. Kandi ufite uburenganzira bwo kubaza. Nukari bitu kwa mbaza abantu Godfather jumbabarira numvise ko nawe umukozi w'Imana nagombaga kumubaza Gihad reka nkwibwirira na ibyo cyarama ntabwo mbizi ariko
buriya n'abakozi b'Imana nabo ni abantu n'ejo nanjye mumbonye naguye ntimuzantera amabuye gukorera Imana ntago bigira umuntu bimuha iminite yo kubatagwa yo kubatakora icyaha yo kubatanyerera yo kubatanga kandi nta nubwo binavuga ko Imana itamubabarira aramutse oya ahubwo avuga ko n'umukozi w'Imana nabo atabura gukoresha igitsina ako bite ibyo ngibyo byo ntago ari byo iyo yemera bibiliya hari inzira agomba kunyuramo iyo akiranuka yagerageza gukiranuka hari akajambo keza abantu bajyaga bambura kudukoma bavuga ngo what would Jesus do ubwo rero tugerageza ko dushoboye muri ibyo ariko nanjye kwimvugira akantu Godfather ashyize hariya hejuru cyane cyane for the young parents nagira ngo mbakangurire kumva kariya ka video nigiye wagakoze kuri mu kiganiro cya Papa si Rwanda mvuga ku bijyanye n'ukuntu dushobora kurera abana neza mu buryo bashobora kugira ubuzima bwo mu mutwe bumeze neza bamaze gukura so mukumve hanyuma kandi munamfollowing ndimo ndashaka kugera ku 5000 ariko mwe gubwo ko mutakiramo imiyaga okay ubwo rero bareke mukomeze mbonye DJ Brian yaragiye ubwo nawe narinje kumusuhuza none ngo wayagarutse ako kasamutwe nawe narinje kumusuhuza nawe nkorera umuti Raziska yambi mwese mama faranga ariko se DJ Brian okay murakoze cyane reka tugaruke mu kiganiro turimo umva ariko abafite abana mube mwiyumva gye sindimo kuko sinanabyumva kuko nta mwana mfite oya ubwo se nta nabane Yesu ufite ngaho mureke tugaruke reka tugaruke mu kiganiro twarimo kamarada ari kunyorereza voice note ese yayigira recording yakutarangira urana wararondoga ariko nikundira Chantal ikintu kiriho tugiye kurebera hamwe niba uyu mudamu baramushyize hanze without her concern ntekereza ko ibingi bino byo nikosa ariko n'uyu waba warashyize hanze voice note yiwe nawe yabafite amakosa nibyo ndi kukubwira so icyo turi kuvuga ni iki ngiki rero twibuke dushaka gusaba tusaba ni iki ngiki ubu turi kuvugana giha sibyo kandi umva uyu mudamu nibiza kugaragara ko yakorewe ihungetwa arikorewe nande arikorewe nuriya mugabo uririya bandiri ntabwo ngiye mwita umupasiteri ko ntabwo ari umupasiteri uyu mudamu ahabwa ubutabera nabivuze nturaza biraza kurangira ufashe Saidi nibiza kugaragara uretse gato niko mbyumva nibiza kugaragara uretse gato nibiza kugaragara ko ibyo uriya mudamu yavuze muri video uyu mugabo yamuhungese akagera naha mubwira ko ari kuvugana n'umugabo mukuru w'ingabo uyu mugabo akurikiranwa ntabwo ni ufata Saidi byaba bitangaje niba ahungiye umupasiteri kazi mugenzi we abana abakristo bakorera ibingana bite twebwe njye ntabwo nafashe Saidi niba harimo iharabika n'isebanya akamubwira akagera naho akaboneka ibimenyetso ko yamusabye amafaranga kugira ngo atamwandagaza aranayamuha ibi ngibi nari mbimenyereye ku muntu uri muri diaspora y'abana n'abakobwa ngo niyo mama fata ntoma arabandagaza reka twumve kamarade mureke twumve kamarade yes warumbaje ngo yari conversation cyangwa yari call nari kodinze ni voice note ya my pastor Mutesi ariko byatewe nuko nari ndimo kumwinjirira nari maze iminsi ndi kumushaka ikiganiro cye aka kwandi mini kwaganira ho nge nawe mbere yuko umva kuri Dynamic Show hanyuma byaje kuba ngombwa yuko haza Sagaye na Pastor Claude ariko ivuye mu rupfu rwa Rusagara ariko ngewe nkaba narahawe contact cyangwa nkaba narindiranye na Rusagara ariko bitewe na Claude kuko Claude niwe wamuje na Rusagara turamenyana bivuze ngo nari mbizi neza yuko Claude na Mutesi hari ibintu baziranyeho bo uko ari babiri umwe muri bo cyangwa bose uko ari babiri hari urukundo bagiranye cyangwa hari uburyo bateretanyemo nari nsanzwe mbizi ariko nkoresha strategy yo kumusembura no gushaka kumwattractinga biba ngombwa yuko amereza iriya voice note bitewe n'uburyo ki namutokingaga mwereka ibi n'ibi bari Claude ari gukora ibi n'ibi ari gukora ama voice note ameze gutya ari gukora ibiganiro 20 ku munsi bikuvuga nabi kandi ukabifata nk'ari ibintu bisanzwe so arimo ameze nk'ari gukubitinagaza bituma nzamura amarangamutima ya Mutesi ampereza iriya
voice note ari nabyo ndi kudiringa n'ubu ngubu nje nawe kugira ngo tubirangizanye ariko icyo ngamenya n'iki ngiki nuko Claude na Mutesi baziranyeho ibintu byinshi hari ibintu baziranyeho hanyuma icyo navuga nuko nawe Claude hari ibintu byinshi azi neza yuko mfite kandi bye ndetse n'abantu bampa ndetse nibyo nzitumaranye iminsi kuva na yongwe yafungwa mbere yuko yongwe afungwa mu masaga ya mbere kuko Claude niwe muntu wa Black inzi nkuru yuko Rusagara akundana na Mutesi hanyuma ni nawe muntu wa Black inzi nkuru yuko Rusagara yitabye Imana nicyo ngicyo navuga. Thank you so much. Kamarade, iyi audio mbere yuko uyishyira hanze cyangwa mbere yuko ubishyira ahagaragara ku karubanda, Mutesi yari abizi cyangwa yaguhaye uburenganzira? Umva agenda imanukiye. Ntaho ujya, ntabwo ugenda. Kuko nibiza kugaragara niba uyu nguyu uyu munyamakuru yaramusembuye akamushyira mu ntambwe zo gutanga aya magambo, niba ataramuhaye uburenganzira bwo kubishyira hanze, uyu mudamu araba ari victime. Ese uyu mudamu hari umuntu se wamuvugiyemo? Uyu mugore ntazi ubwenge ku buryo atamenya ibyo ari kuvuga. No, ntabwo kuba uretse gato ibiganiro by'abantu babiri kubishyira ku karubanda bigize icyaha, ariko umunyamakuru atubwiye ko ari kubidiringa ku giti cye. Twamaze kubigeza iwa Ndabaga turabifite. Reka numve, narimubajije nimeze nka ya majwi. Reka dushyire umucyo hanze, ariko hereza voice ntimugire ikibazo. Turashaka kugira ngo tumenye imva n'imvano y'ibi bintu, kuko ikintu cyakumenya uretse yuko aba bantu baziranyeho ibintu byinshi. Genda gake, icyo nshaka kumenya, ndashaka kumenya niba uyu mudamu bino bintu yabitangaje hanze ashatse intambara social media, cyangwa niba amushyize muri social media wadabishaka. Uruko nyumva nani uyu mudamu asanzwe akora ibiganiro, asanzwe ajya muri media? Ego ntazijyamo gusa, ziryamyemo. Aziryamyemo. Uyu ntago ari we wagiye gutanga ikiganiro uriya wamusabye akanakwa yapfuye, si we wagiye gutanga ikiganiro. Ubuki uko wumvise mvuze? Uretse gato, umugabo we yarapfuye ajya gutanga ikiganiro ako kanya. Macadamia zigeze ku mafaranga ngahe ibintu bivuyemo, niba ari uko bimeze iki? Ego ngo baziranye ho byinshi da. Brian uri he? Ngoma ako kasamu mbaye ikizungerezi gusa. Ngewe icyo natabaza, dusaba ikintu kimwe, ibi bintu by'aba bakozi b'Imana n'abapasitere badufashe babyinjiremo, kuko iyi title bakoresha n'ukuri pe. Oya banatukabanyirize ibibazo, ariko ngewe nibakomeze bashyira ibintu byabo hanze kuko bimbikunda kubi, niho mbonera ubujajwa. None se nabona ubujajwa gute batashyize ibintu byabo hanze? Agata ese Bria wavuze ku gikorwa dufite ku agata. Ko se by'ibikorwa ni okay, muvugi igikorwa icyo gikorwa. Ariko hagati aho ngaho ibintu bibaye kasamutwe, ntekereza ko ibi bintu by'amatorero ni danje. Reka twumve niba baramuhaye uburenganzira bwo kubivuga mbere yuko Brianna aza. Ego Godfather ntabwo yari abizi, ntabwo yari abimereye uburenganzira. Ni impamvu zanjye bwite nyine, nk'uko n'undi wese ashyira amajwi hanze. N'uwo Gerard uri kubivuga se cyangwa Gerard uri kumwe ntajya ashyira amajwi hanze kandi atasabiye uburenganzira. Byari ibijyanye no mbwirira iyo njajwa ko nyiyamye ijya imenya ibyayo. Ese ko ari muri wodi waburitse? Inzira nziza ngewe na Mutesi yo kubihandaringa cyangwa kubishyira donke kumvikana, kubera yuko nabonaga bari kumwotsaho igitutu. Ntabwo nari musabiye uburenganzira, ariko ndabizi neza yuko ngewe nawe turimo kuganira kugira ngo byibura tubisoze. Impamvu yabyo rero kwari ukugira ngo Pastor Claude akomeza kumwotsaho igitutu, kuko Mutesi bari bamufashe baramujwigiriza, abura icyo avuga, abura n'icyo areka.
sinzi ni mpamvu mbona aya majwi yabaye ikibazo cyangwa yabaye inkuru ya Dandre utakwita ku cyo Pastor Claude cyangwa Pastor Claude na Mutesi baba barimo barapfa. Icyo bari gupfa rero ni icyo ngicyo kishingiye kwanza ku busambanyi, gishingiye ku busambanyi, gishingiye ku buryo ki Claude yatangiye amutereta, amubeshya akazi, amubwira ko azamukorera ibitangaza. Bigera aho ngaho Claude, bigera aho ngaho Pastor Mutesi nawe abona yuko ibyo Claude ari kumwizeza ntabwo ari ibyo afite, ari nacyo abantu benshi bari kwirengagiza. Biba ngombwa yuko Mutesi ahakanira Claude, Claude biza kuba nk'intandaro yo kuvuga ngo nubwo ukoze ibi n'ibi ukanyima ibi n'ibi nanjye nzakora ibi n'ibi kugira ngo nice ubuzima bwawe cyangwa nica izina ryawe. Niho hantu Saga ya mbere yavuye, ari nayo mpamvu mubona yaba ku blekinga yuko Mutesi akundana Rusagara byabaye inkuru kuri Claude. Yewe n'ibyo gukwa cyangwa Mutesi bamukwa byabaye inkuru kuri Claude, ndetse n'urupfu rwa Rusagara rwabaye inkuru idasanzwe kuri Claude. Bimeze ngo niko kwishima hejuru kuvuga ngo none narabikubwiye n'uburi nagombaga ntabwo mwagombaga kubana n'ubundi wakoze ibikubera impamvu y'inenge. Niyo mpamvu wowe se ntayo utanga cyangwa nta kintu ukuyemo? Ahangaha rero njyewe aya masaha ndakomeza kujya inyuma, ndakomeza ku ahangaha bikomeza kunsunikira gusabira uyu mudamu ubutabera. Ndabizi urukumbirwa ariko niko bimeze. Abaziranye bagura bwisha, aba bantu bazengurukanye imihanda baziranye aho twisha, ahubwo nibakomeza batwihere. Ni gute uyu muntu, uyu mudamu niba atarashatse kuvuga kuri ibi bintu bibaye akasa mutwe? Ariko none se kwabivuzeho aya majwi yatumwe nande kugira ngo ajye hanze no gara ariko aya majwi yagiye hanze umudamu atatanze uburenganzira yabutanze atabutanze. Niyo mpamvu bajya bavuga ngo difata ibintu bya YouTube ntabyo uzi icyo kamaze bigusobanurire. Yego narindi muri dusha nabuze ukuntu mfata phone. None se wari kuvugisha umubiri yuvugisha umuntu buretse gatoya? Oya nuko yariri kure ntabwo narindi kwishyikira. Umva wera udasobanukiwe ibintu bya YouTube mbaze mbikubwire ubone no kuvuga. Ni ukuvuga ngo uwo yakubwiye ko uwo nguwo ari umunyamakuru amuhamagara ibintu byo kuri YouTube ukuntu bigenda. Iyo umunyamakuru aguhamagaye uba ubizi neza yuko ibyo ari kukubwira aribyo akeneye kuvuga mu kinyamakuru. Wivuga rero ngo Pastor Mutesi ngo ntabwo yari abizi ko ibintu bye biri busohoke, kandi uwo munyamakuru yahereye karakubwira ati nabonaga ibintu bye bimaze kujya hanze, nanjye niko kumuhamagara kugira ngo mubaze version yiwe nanjye numve icyo ari kuvuga. Aragira ati turi kuvugana inkuru yawe bayishyizeho utabishaka uri kuvugana n'umuntu ntibaze. Ibyo rero mwivuga ngo babishyize hanze ngo atabizi atabishaka, yari abizi kuko yabwiraga umunyamakuru kandi nawe yisobanuraga ku byo Claude yavugaga. Ibyo byagombaga kujya muri YouTube ariko YouTube hano bigenda. Okay nanjye icyo mbyemera kuko urabona ahangaha ni ama replique urambwiye harahita hakurikiraho nanjye ibyo ndi buvuge. So gutanga iriya record wari nko gusubiza, ahubwo ikibazo muzi ni kuki uriya mugabo amuharasinga kuko hari n'umuntu mbonye ayipostinze kuri Instagram ariko naka extra n'undi ka video nini yo kuri YouTube I think ari kuvuga uburyo yamurongoye. Ni byinshi cyane yavugaga. Claude yango ni Pastor Claude. Ngo yarongo. Abivuga ngo n'umukozi w'Imana avuga ngo narongoye umuntu kuri YouTube. Cyane. Oya ariko nimugasebanye mubizane tubyumve. Ndabibonye mu kanya. Ako muri bubike. Yase godifa. Uzi kuri gukina n'ikipe utazi. Uri kudirika n'ibintu utarumva. Ndaje nkagushaka. Abakore bahatwitse. Baratukuranye. So gati ngo bagifunge. Wenda Mutesi ibyo nabivuze. Mutesi afite content mu busanzwe. Babizi ko no mu ariko se iyo content akora ikintu n'umu influencer iyo content n'umuvuga butumwa kubona ko byibuze yasomye ho nka Claude yasomye cyose bodi nta byasomye nta n'umuntu aho ngaho ntabwo nibufate uruhande ariko kuvuga uko byumva none se mubabarire muzana yo mwoka byaramwe ni muzana yo yarongoye umuntu umukozi w'Imana arimo aravuga ngo yarongoye umuntu kuri YouTube ari kubivuga neza mubizane tubyumve yagira umuntu bizana rwose. Njyewe ntabwo ndi bubyemere uyu mwanya uri kuvuga bakaba wabiduhaye nuko nari kumenya ku bitripota ariko nayo amande mvuge icyo nashaka kuvuga
gose Mutesi ni ibintu bidasanzwe mu pasteri ntangira gukoresha ijambo ngo nkwihanganire reka mvuge ngo dushaka kunza ibyo ntutandi wibwo ngo umukozi w'Imana ntago ngiye ntago mbemera nk'abakozi b'Imana ndakurahira nanjye duhaye so kuba rero yarashyize hanze umuntu akimara gupfa abantu babikurikirana bagasanga numva ko harimo ama intrigue menshi so kumuvuga mokeri kumuseka rwose abyihanganire yagiye yishyize hanze ariko uburyo uramwe aramuharasinga nanone ni uburyo burimo ibyaha byinshi cyane yamwibasiye rero reka mbereke iyo ntuza ako kalinki nkabanye kuri Instagram mukanya kampe kuri WhatsApp nkumve kamutemo kantame tugakina avuga ngo nango na yeye uva ukuntu bimeze mutesi afite yarayivumbitse none mutesi kwavuze ko yamwimye anavuze ko yamwimye nuko aravuze ejo bundi haje umuhungu avuga yuko ariwe wasambanije wa mugore w'umupasiteri mwabonye agahungu karaza kuri YouTube kivuga imyato wa ngo ni njyewe ngo wamurongoye oya uko byagenze buretse polisi yaramufunze na Claude n'abarengwa afite niba yaranarongoye umuntu ntabwo ari ukuntu byagenze Bria uko byagenze ura ntabwo ari we urumva abagore ari we nyine nibyo ari kukubwira ngo haje akantu ntazaho gaturutse impamvu kaje warayimenye ariko kabikoze uzima mukibeshye wewe ni igiki wajya kuvuga umuntu ngo yarongoye umuntu kuri YouTube wewe ntibamufunge uzi impamvu yibeshyeye harya ngaziranye ngo nande uretse gato uzi impamvu yibeshyeye ngo ni umutasi wa FPL kiracyo barakizira FPL yararusa kiriya barakizirika mu kireke uzi impamvu uramwana yibeshyeye baba bandi rwabaza gutukana bakavuga yuko bakorana na Ribo muzote ya anyway iki nigo umva gahunda ukuntu imeze abe wakabuze bose sine reka mucuti wawe kasuku nadiye wayi fadinga ntacyo yamerera ko naramuborotse so ntabwo rero iyi jihade ikindi bamurebeho cyangwa bagenzi be bayimusabe nanjye iriya ngegera narayiborotse nkayanjye reka gato mbarebere umva ndebere ninde wabipostinze ngo mbibumvishe reka ni kasuku niyo munya bipostinze kasuku aya ku yindi nimero nawe ndabona ntuza yiwe private ariko ndabibonye n'amaso yanjye yarabivuze uya maso turayizera dutse ahubwo yabifuze uyu munsi uravuze ngo abantu 550 tugendere ku maso na ni mu byemere nk'ukuri rwose yabyivugiye na video iriho mwemera mubonye mwabibonye gute mwikizera ibyo Claude yavuze cyane ko nka wakasa mutwewe nawe ubu naje hano kuvuga nagiye gukora space Claude maze kwicarira akaganira kwicara ku gasonga bugari ariko bitari cyokora Claude ninjajwa mana we umugore we niwe mbabariye ndamubabariye ubu narinzi ko ari Yesu we harya mujya muvuga ngo ndinjajwa muceceke buriya hejuru ninjajwa hari izindi Claude ninjajwa Okay mbere ko turenga aho ngaho ndashaka kugira ngo mu icyo kiganiro none se icyo kiganiro ntabwo gifite title murebe title ese buriya warebye seri wawe ko bavuga ko ari wabipostinze ukaturebera oya njyewe urumva ko akariyo telefone ndi gukoresha se ndabarebera mbibumvishe gute uhita ubifowadinga kuri iyo telefone yawe yindi uri budukinireho ntirimo ntuza okay ndagufowadinze kuri ako se ubirakunda kuri Instagram kuri Instagram urabifowadinga nyine bifowadinge kuri account yawe ya Catfish iri muri iyo telefone yindi uri butwumvishirizaho aha Catfish zanjye ko bazivumbuye ngiye guhindura cyore ese uranazigira cyakora uri nazigira ese ninde nazigira ariko yemba ndi kwiforowingira wavuze igikorwa dufite kwa gatatu uzi ko ntazi uzi ko jyewe ntazi kugira fake account ngira imwe yonyine iyanjye ngira fake account yo gucungira ha abaseri banjye yonyine niyo ngira babarira iyi ndaye yo gucungira buriya ahubwo ndi n'umwana mwiza pe njyewe iyanjye ngira imwe ariko Bria urakasa mutwe
ongera ko ari akasongoye ariko avuze igikorwa dufite ababo baramenetse zininda ariko kuvuga ijambo ry'ima ariko Claude nakaza harya ngaziranye nanda ariko wa mana ariko inzego z'u Rwanda za ngaziranye na mubango yarari kuvugana na mubaraka mugangara akongera ngo ni umutasi wa FPL mutasi wa FPL kiraki iri ya nkweto ako mana ma FPL na yaragowe mu busimo yaragowe ibyo bintu bisanzwe ari byo bahita iki cyabiryozwa ari byo n'ukuri ko Imana ibintu ari byo babikurikirane nibasanga ari ukuri mutubarize uko bigenda tukabara kanyoherereje rekanze nkarebe aha ngaha ko mbafite niko ninga turebere dore nge kwa kasuku nana bibuze nakintu ndi kubona kasuku umva hari umuntu nge bare ari ibintu abantu mu munyandikira ndabiyamye mujye muza muvugire hano ku Karubanda mwigize bajo ributeye cyangwa muzi nime musanga muri kubwira abantu ariko nkubwo mwavugaga ibiki murakavuga idahiye mujye muza hano mutanga ibitekerezo muvuge kandi Godfa naba baguhereza ubu voice note bajye baza muri konte zabo bose bazi kuvuga babigize abantu batavuga kuko habuvuga yandika nubwo baba banga kwiteranya yewe ngo baba banga kwiteranya yewe ubu ukajya kutubeshyera ngo ni ba Brianne na ba Jihad ngo baraye bavuga ngo baba bavuze wa kandi namwe mwavuze mwandika ari uvuga ari kuvuga gutyo kuri avugisha umunwa nuwandika bose bavuga bimwe uri kumva yaba bivuga ariko mujye muza mubivuge mutavuga ngo ahango twebwe ari tuba dushaka kwiteranya kandi mukagenda mukahatwika ngaho ocho cyokora mana mu buzima bwanje nkundi imihanda iyo yashyushye ariko mana nta mahoro nshaka mukomeze muzana amabanga yanyu ahubwo iyo baba bagumanye gatoya yari no kuvuga yuko mfite amatsiko yo kumva Claude ari kuvuga ngo yarongoye umuntu mwabaye ndakubwiza ukuri ko yabivuze yemye ariko bebe yabivuze ati atiki cyokora Claude nahise nkimara kubona ikiganiro cye nahise sabira umugore we mureke twumve ariko usa amajwi andimo ibintu byari ngombwa ko nkora space kuri uyu mwanda we mureke twumve ke mutese amabashe kandi ntatuje umugabo apfuye abo ndikumva nabo ndikumva avuga nk'uwiciragura ese mwarese tukumva ntabwo duri kumvikana neza Godfa ni kwa vuga oya ntumbwire aravuga ari kuvugira muri squa ababeze abanya ariko ni kavuga umbwe ni oya ni marine kumusa gushingwa rusagara yari kwihangana rusagara akamushingura akazazana amajwi na kamarada wiwe narahira wiwe na karosi wiwe amategeko nakurikirana azareba mutesi aya majwi kamarade na mutesi bayasohoye ryari umurambo washyizeho ryari umugore wakunda nyirarusaga akishyurira abana b'amashuri akatuza mu nzu nziza arimo arakora ibiganiro ariko ko ibyo rusagara akoreraga mutesi numva uyu mugabo byamubabaza ubuzima ndimo cyore n'ubuzima bukomeye bukakashye ndazahaye kandi nzahamenya abana bafite ndamubaza se papa w'abana nubwo atandukanye na papa w'abana papa w'abana sinakurikirana abana be abandi ati ibyo byihorera abandi ati rero ati wandangiye umugabo ubukwambyije ubwo noneho tutangiye kwinjira mu kibazo ntabwo ahangaha wandangiye akunda ntabwo ahangaha hariho hari ahandi nkabonye ibingibi ni birebire mwumve ariko ibi bintu ari kuvuga n'uyu mugore we yarabyivugiye uretse gato n'abagabo baryamanye na Mutesi ubwo hagiye ninde muntu wagira umubare mwinshi Mutesi wajya kwiyambura ibitenge ku biro by'akarere ka Huye ku idarapo rya leta akabeshyira Derise ngo yamuhamagaye ngo amurongore amugire umugore kandi Derise afite umugore Mutesi uruvuge ko mpaye twihanye yeruye ko mwasambanye ntiyeruye avuge ko twasambanye nyuma y'iminsi Mutesi ajya ku biro by'akarere ka Huye
ndamanutse nubundi mugabo yamubaga ambira kazandongora none afite undi mugore azamubitenge nabana babiri ati yambwiye kazandongora none mbonye tatunga turi abagore babiri umugore wa Delphine nawe aba turavugana bana natandukanye uri kode babaza uretse gato numvise neza ngo ni yero reko ibi bintu ntibigize ibintu ntibi umuntu ashobora kugenda agashinja undi muntu ko ibyo ni ikosa pe abantu bayoboye uyu mugabo ibi bintu nibiza gusanga harimo iharabika uyu mugabo arasanga yongwe uyu nguyu yongwe araje mwakira Madrid oya aho yakabije iki kigabo nukuri kwimara ibi ngibi ntekereza ko ibi ngibi it's on another level nimwumve tena brilliant nabagabo baryamanye na Mutesi ibaze umuntu wagira ngo wari mwiza Mutesi wagiye akiyambura ibitenge ku biro by'akarere ka Huye kwita yare hakabeshyira Delphine ngo yamuhamagaye ngo amurongore amugire umugore kandi Delphine afite umugore Mutesi uruvuge ko mpaye twihane ibi ngibi ni ubwo arabita igitsina gore ibingibi n'uguhara bikigitsina gore ntekereza ko ibingibi n'uguhara bikigitsina gore bana bato bakobwa muhaguruke mu rwandire mugore mugenzi wanyu ibi n'uguhara bikigitsina gore uku n'uguhindanya igitsina gore ariko ubundi niyo baba bararyamanye yaza kubivuga we ibingibi n'uguharabika igitsina gore ibingibi ntabwo ntekereza ko ibingibi ntabwo aribyo vema dore baba barokore mwirirwa mubaha ngo babasengere bakanabarongora bazajya banabavuga none Claude arashaka kugira ngo umubyeyi nawe azanga avuga ati yigo naratandaraje kozamo ni ibibazo cyakora Claude hano yakabije ngewe nyumva iki kiganiro nahise ndeba hejo ndavuga buriya twashaka kubyumva mbere yuko twakira abantu bakaza hano hejo none se ko twavuze yuko byavuzwe mukatugisha impaka cyokora muri babi rega twemera tubonye umva kubwire nyemera ko nanumvise numvaga ko umuntu ufite imyaka 40 kuzamura ashobora kuza imbere ya kamera akavuga ati emera ko ko watandaraje nuko none se mujya muvuga ngo jihad ni incajwa ntimwumva ko hejuru yanjye hari ibi bintu se biremewe ibi ngibi si harabika ibyo mba nshaka mu mihanda iri ni harabika yewe ariko ibi ngibi nibyo byanjye ibi nibyo nikundira mba nshaka botane basutane atemera ko twaryamanye twihehe iki kigabo cyakoze ibigize icyaha ngewe nk'umuntu uharanira uburenganzira bw'igitsina gore ibinda byamaganye mureke duharanire guhesha abari n'abategarugori agaciro ariko abari n'abategarugori nabo tubagaruka nabo bajye bihesha agaciro ntabwo kuba umuntu ashobora gukorana imibonano n'undi ntabwo ibyo ngibyo aba yiyambuye agaciro ariko kwandagaza undi sari burada ngewe Mutesi ndamuzi kera yacuruzaga akabari hano mu Kajagari i Kanombe aba ku murindi yitwa mama mami kuko afite umukobwa witwa mami uretse gato yacuruzaga akabari wenda yacuruzaga akabari atarakizwa ibyo mwibwira uretse tugende gake uretse ko je nibi ntabyeme abanyarwanda nange nabyo nemeye umuntu yabaga abanyarwanda hano barazinduka tugende gake niyo yaba yarategeraga mu migi na my friend uretse gato ya jihad ngo yacuruzaga oya nawe hari mesaje usoma ahangaha z'ibigoryi byakanze ntegenda gake bari kuzaka uretse gato ngiye turi ahangaha nakubwiye ko ahangaha mpagarariye abantu ndi kuvugira abantu kuko umubare munini n'abakristu kandi ijambo ukuba umukozi w'imana ni ijambo twubaha niko twatoje niko community bifata kubona rero abantu bashobora kwambara uyu mwambaro tugomba kumeza aho bajye bakora background check bamenza bamenya abo bantu abarimo ubu ngubu twasanga Claude atarigeze afungwaho ahubwo wasanga na Pastor Claude nta n'ahantu abwiriza ugasanga ari ryo yita gusa wasanga atameze nka Pastor Gafaranga ngeragereza none mu buzima bw'iminsi izaza Gafaranga ntabwo azaba afite urusengero
Ego. Nanje nakasa mutwe tugiye kurushinga mukure muri ADP. Ibi ngibi rero mwa bantu mwe, njye cyo ndi gushaka kuvuga ni iki? Ibi bintu biteye ubwoba nyamara nubwo muri kubinegrisha. Impamvu ni iyi ngiyi. Ariko ibiteye ubwoba ni ibi abantu bari gushyira hanze ukuntu birongoraniye naho barongoraniye. Ibi ngibi rero kuba mva gihade ari kintu tari kubona uri no kwirengagiza kuba bashobora kurongorana ibyo ngibyo ndeka nkubwire ni ibitsina byabo. Cyo koza jihana ni ukuri mbabarira ubitega amatwi n'ukomeze kubyirengagiza ko nawe utarongorana nawe warongorana reka. Nyine narongorana kurongorana ni ariko priya uretse kubwire biragayitse gyewe mushobora kumva ngo narongoranye mukabifata nk'ibisanzwe mukavuga bati none wenda dana none ari kumurokore mwita mwifata ku mukozi w'Imana udakubwiza wigisha ijambo ngo gusambana n'icyaha oya ariko mwibuke ko mushobora gusanga ariko Claude Mbega ibi bintu bibaye atari ako mbego ese nubwo byaba byora nubwo byaba byo ntabwo yaza kwifuza reka tuvuge yuko wenda yarari marashwana na Mutesi yarari kumushyira hanze ubusa umugore we wamenye yuko yaryamanye n'undi we umugore wameze ati niyo mpamvu nanjye nakoze ni nta mugabo bafite niyo mpamvu rero maze iminsi mbona abakobwa n'abagore muri iyi mihanda barakomeye kudupipi twabo baba banga kuduha injajwa z'abagabo nk'izi ngizi. Claude ni umusambanyi nanjye ndabihamya ndi umurundikazi nanjye yarambwiye ngo yoza tugahurira ino mu ntara ya Kayanza tukaryamana tukamarana iminsi cyanke nkaza mu Rwanda muze mureka kubesha Imana mwe mwigira abakozi abakozi ni ziwe nazikuye kubiganiro yagiye nagiye mbona intahe yiwe cyore ariko rero ngere ni ariko nawe n'uburetse gato kubindaya ni ikintu kimwe ya Claude cyarabamaze kubinda no ubi kintu kimwe ngiye ntabwo kubindaya kwa uziko yabarongo yakabarangiza jiha ubi kintu ngiye mvuga kubindaya k'umuntu ngiye nagiye se sindi ndaya no singiye ndiye mpisa ngiye sindi ndaya mwese muri ndaya hano ninde suji cyangwa imanzi iraha umuntu kubasambana barateza na bagasambana wifata abantu bose bari hano ngo bagire ibyaya kubera yuko hari abagore bafite abagabo hano indaya ni iki n'umuntu navuze bose se navuze navunivuze uravuze ko bose hano ni indaya uravuze n'abagore bafite abagabo cyangwa abagabo oya uretse gato tugende none se wa undi barohore muri rogi umupasire ntiyari afite umugabo muzize mu rugo umvitse cyangwa kuvuga ni iki ngiki tugende gakeya sibyo umuntu kuba ashobora kuba ayiyandarika ntabwo ibyo ngibyo bigize icyaha tugende gakeya mu nyumvi oya byo ntabwo bigize icyaha ntabwo bigize icyaha ku muntu ashobora kwiyandarika ntabwo bigize icyaha icyo ndi kuko sex work is work ikibazo cy'aba bakozi b'Imana ntabwo berura ngo bakubare ndagura bikora mu gitumo cyahadaranika ni nkari mu buzima kuva nabako so nuko icyo ndi kuvuga ngiye ni iki ngiki inatumye ni space aho giha kuba umuntu ashobora gusambana akiyandarika n'uburenganzira bwe ibyo ngibyo bizatuma atagira ku iterambere rye cyangwa anakuremo n'ibirwara bidakira icyo ngiye kugeza amasaha ndi gukundana uyu mugabo ni iki ngiki ni isebanya n'iharabika mu ruhame naho niba muri uko gusambana hari uwafata ku ngufu uwazafata ku ngufu azajya kumureka cyangwa tukabimenya tuzabyamagana ntabwo mpamya ko yafashe ku ngufu naho niba ahorana ubushake bwo gusambana akabona n'abasambana nabo ibyo ni uburenganzira bwe ariko icyo ndi kwamagana hano nanasaba ko abantu bamagana ni ibintu bibiri ndi kwamagana hano inyumve giha first of all nuko nkuko twaje aha ngaha tukavuga ati muri Tour du Rwanda bafatira abana muri weakness yuko bari hariya bari mu nzira nziza yo kubereka amafaranga batari iwabo mu rugo bakabafatiranya muri iryo joro bakabasambanya hakaba harabaye indiri y'ubusambanyi nziza twe kubyumvikana ntabwo bafata ku ngufu muri bariya bana ariko bafatira muri weakness yu bitewe n'aho babafatiye kandi bafiteho autorite ari basebuja twaraje turasakuza hano ribiri kubikurikirana abangaba rero abangaba bambara umwambaro w'ubupasitere baba bafite autorite bamaze no kwishyira mu mwanya mwiza wo gushakwa n'ingeri zose z'abantu yaba abanyabyaha yewe n'abakristo kuko n'abanyabyaha bashaka babasengere bageze mu kibazo uyu mwambaro rero abapasiteri bambara abantu barabasanga kandi babitiranyije n'abakozi b'imana bigatuma aba bantu babakorera ihohotera kandi
babitiranyije n'abakozi b'Imana bigatuma abantu babakorera ihohotera kuko bari mu mwanya mwiza wo kuba bashobora gusambanya abantu. Muri kubyumva hano muri kumva izi comment tukavuga ngo biteye impungenge kubona umuntu ashobora kwiyambika umwambaro w'ubupasiteri. Tuzi ijambo ubupasiteri imbaraga rifite muri sosiyete yacu, iki ni ikintu giteye ubwoba. Ntekereza ko bishoboka ko ari n'abafatwa ku ngufu n'aba bantu ariko cyangwa bagahohoterwa mu buryo bwa cyangwa ubundi bakoresheje uyu mwambaro w'ubupasiteri bambaye. Icyo kintu giteye impungenge, inzego zibishinzwe zibikurikirane aba bantu biyambika umwambaro w'ubupasiteri bakawukoresha mu byaha cyangwa mu mwanda wo gukora ibidahwitse bihagarare. Icyo ni kimwe. Icya kabiri kuri iki kibazo noneho ikingi turi kuvuga aho ngone muri rusange tuze kuri iki kibazo noneho cyanone hacyo uyu mugabo Claude ibyo uburyo zunze umurizo we ibyo ngo biramureba ntago ngiye bindeba ntago afata ku ngufu ntago turabona hari uwo yafashe ku ngufu nasambanye mu teenager azafesinga ubutabera ariko noneho tugaruke ku byo turi kureba noneho Claude ari gukora ibyaha bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga rwose iharabika n'isebanya ari gusebya igitsina gore. Turasaba ko uyu muntu yahagarikwa akareka gusebya igitsina gore. Niba ashobora kujya ngaha mwa bantu mwe nimwumve aya magambo niba akwiye. Reka twemere ko basambanye cyangwa baryamanye. Ni bakuru bafite ubushake bashobora kuryamana n'ibintu bisanzwe. Ariko nimunyumvire. Uruvuge ko mpaye twihane. Ibi bintu ntabwo bikwiye. Ibyo byo kwihana n'ubukristo bwabo ibyo ngiye sinshaka kubimenya ariko mu by'ukuri ibi ntabwo umuntu w'umugabo yakagiye ku karubanda ngo asabe umubyeyi mugenzi we cyangwa asabe undi muntu ngo niyerure yemere ko baryamanye. Ibi ngibi ni harabika ni sebanya kabone ko niyo byaba byarabaye kandi tarifafite umugore utazabije uruvuge ko mpaye twihane twihanye ureke kubeshya isi niyerure ko mwasambanye niyerure avuge ko twasambanye nyuma y'iminsi mike. Ibi bintu ntabwo ari byo. This is not fair. Iringiri ni harabika ni sebanya. Ibi ngibi Claude yakoze ibyaha bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga cyangwa muri media. Ntabwo ndi kumushinja ibyaha ntabwo ngenda urukiko ariko ibi ngibi byo gufata umuntu ukamushyira ku karubanda hano ukamwandagaza gutya ibi ngibi ntekereza ko bidahwitse. Oh ibi byo ni amakosa rwose. Ibi ngibi ngewe ngo difata ndabyamaganye. Reka ni noneho nibigaragara ko ari harabika bitabayeho. Dore yewe niyo byaba byarabaye mwababyeyi mwe muri aha namwe mwabagore mwe ibaza umuntu agiye hariya ngo ngwino werure ko yagize gutya maze sukuza akakurahira se butimbi rwa shyamba. Ibi bintu birababaje. Iri ni harabika rikabije giha umva kudafata Saidi nahangaha jihadi uravuga ngo nibaze botane. Oya kandi nkubwiye nti ngewe namaze kubyumva ndavuga nti umugore we ariyumva ate nahita nsabira umugore we. Erega reka mbabwire nubwo mwabonye twaje kubivugaho mbamubwire nubwo twaje kubivugaho nubundi mani basanzwe nubundi bwari abanyabyaha ku giti cyabo nubundi barikomeza bakagonganira iyo ngiyo ibyo ntari bi nubundi Pastor Claude yaza akavuga kuri Pastor Mutesi kuko ibyo kumuvugaho birahari. Bamwe baragira bati yapfushije uwo yakunda agahita akora ikiganiro abandi bati Pastor Mutesi yarabeshyaga buretse ni ukuvuga ngo ibyo kuvugana birahari kuko biri imihanda niba babiriye hanze sibyo uba Pastor Claude yaza akavuga kuri Pastor Mutesi ni uburenganzira bwe nk'uko natwe yaje akavuga ngo yatuganiriyeho na wa mupfumu wiwe ngo kasongo niba ari kasongo niba ari nasongo narongo buri muntu wese uzamutse ari ikiganza mugira ikintu uvuga muri iki kintu buri wese wazamutse uri kumva gusa jyewe aha Pastor Claude yakabije rwose mana niba ari ugukabya ibi ni ukwica umuntu ni ukumwica nabi kumwica ariko nubwo byaba nubwo twaba twararyamanye byarabaye uza guhagarara ngo twararya ibyo ni ibanga ry'abantu babiri ibyo ni ibintu bibera iyo mu gikari noneho iyabaye yabivugaga adafite n'umugore babana ariko wa mana b'uwo mugore ko kamerewe ate ese uwo mugore ibindi binakorerwa byo bimeze bitera k'ibyo ari byo tubashije kumva nge ndo umugore we nahita ndusohokamo ha ntawe ndi kugumura kuko sinubavugira none si warumva Pastor Mutesi yawe nawe yitaza ku mbuga nkoranyambaga avuga ngo twaramaze niba twararyamanye ngo nuko byagenze gutyanga koko abantu muhagarara mukavuga ijambo ry'Imana cyazi ubu hariho abantu babakundaga babizera bumva yuko nibyo muvuga ari ukuri uretse gato mwambabare mukanyereka ifoto y'uwo mupapa witabye Imana
kuri YouTube ntizuzuyeho gihamba bari ruyimbe zuzuyeho kuri YouTube Godfather nge ntangiye no gusinzira uyu mugabo yangize ikizungereze neza neza umuntu aragenda akavuga ngo abamunyoherereze uretse gato hari impamvu bivuze rekanze ngo rekanze ariko sizo nkuru za rusagara we ntago azikurikiye Godfather cyangwa ari umaze imesi uri mu kazi ntabwo ibintu niba ari nkora screenshot ngiyewe ibi bintu rekaze nkubwire niba ari ibintu ntagombaga kuvuga ibi ngibi bivuzeho mbonye uyu mudamu avuze agiye aragatabaza akarira kandi murabizi iyo bigeze ku gitsina gore ndahaguruka naho ibi bintu by'abapasiteri njye ndabaza abangaba ngiye bro biteze nimubona umuntu arize mujye mumenya ko afite ikimurijije nta urira atafite ikimuriza mujye mumbabarira cyaya marira yabo nayo maze kuyahaga reka noneho reka twumve ntuza reka mumbabarira umpiyo foto ndagusabye umva jya kuri reka nyikoreza kuri WhatsApp uyu nguyu ntabwo ariwe hari ikindi kigabo nari mbonye wa wundi bamwitande oya nge se nayigwaye kuri kuvuga ibyo ngibyo dore ngiyo uwo ngonkoherereje ne witabye imana ngo wabona icyo ngicyo ubonye ari cya Claude na wa hantu hose urandikamo umutesi na Claude ukamubona uyu nguyu ni ubwa mbere mubonye hari undi hari ikindi cyo muri Amerika ngo bafungiye ku kibuga cy'indege ninde ufite abana benshi mu Rwanda oya su wangu ni nagaru uwo wabe babibura hanyuma we Patrick wazamutse Dodo si wazamutse Charles si wazamutse mufite ikimubwira abanyarwanda Dodo si fata ijambo mureke mwumve Dodo uvuga ubusa uretse gato Dodo si kicucu gusa Charles urahari Charles urahari we Patrick urahari umeze nk'uri guhamagara mu ishuri ariko ni byoroshye simbona abantu baraza hano bagaturi bakaza hano ntabwo hano hejuru dore we Patrick urahari anteshije umutwe so dukomeze so ikintu ndi kuvuga ni kimwe ni iki ngiki jihadi ndashaka abantu muri aha ngaha twemeranye ko ibi bintu byakozwe n'uyu mugabo harimo iharabika n'isebanya mu nyine twamagane bino bintu ni ukuri ntabwo bikwiye aha harimo guharabika igitsina gore urukunyumva harimo guharabika yarengereye kabone niba bafitanye ibibazo hano harimo kurengera twumvikana ikintu kuvu ririya jambo ryo rirakabisha ibi bintu umuntu kujya hari ku karubanda ugafata umuntu w'umubyeyi ugashi ukamushinja gusambana nawe ibi ngibi ntantu bitandukanye na byandi bya enjoyment hari bitandukaniye ko tavuze giha ntaho nyine bitandukaniye kamarade yego ugira gutya uragenda ufata amajwi ngaho tubwire uyu mudamu ngo bimeze bite ko nawe ari wotege intambara yose uyu mudamu nabonye ari gukorerwa hica rubozo kubera yuko Pastor Claude yari yari codinze ibiganiro bigera mu ijana na kandi avuga nabi adonke avuga umurambo nabi akanavuga nk'uharabika Pastor Mutesi donc ni nko kumubwira ngo ioo cyangwa donc uratsinzwe ibintu nk'ibyo ngibyo nagerageje kuganira na Mutesi tuganira ariko kubera yuko nari nzi yuko ntanyuga umufite uko Pastor Mutesi ni umwe mu bantu biyemera ntabwo yaguha ikiganiro aho kugira ngo aguhe ikiganiro yagiye asabe n'undi yagiye cita cyangwa sabe ndavuga none reka mere nk'umuntu uri kumushotora nakoresheje amagambo ameze nk'aho ndi kumushotora kugira ngo numve ese ni iki koko Pastor Claude na Mutesi bapfa kubera yuko Pastor Claude yakoze ikiganiro kuri 3D we na Muvunyi avuga yuko iyi tariki ya gatandatu azamena umuceri kandi uwo muceri atari kigori ahubwo ari basmati n'umuceri uhenze mumwe muzihenze avuga yuko azakora ikintu gishobora kuzagira negative impact ku buzima bwa Mutesi akamena umuceri ndavuga ese Pastor Claude na Mutesi barapfiki ikintu cya mbere bose n'abashumba icya kabiri n'ababyeyi bose barabyaye nuko nubwo bari divorce nubwo mfite andi makuru yandi kuri Claude nari buvuga ngaha ari privé nzashyira hanze yandi ndavuga kubera iki Mutesi akomeza guhonyorwa kanaceceka
niyo mpamvu naganiriye na Mutesi muvana miri ya voice note yampaye ariko iya voice note yuyumvishe nizazibanjirije nazikoreje Godfather meze nkaho nari ndimo kumwattractinga cyangwa mubwira ngo bimeze bitubusambanye bwawe kokorode arimo gukora ibiganiro ariko byerekiranye cyane cyane ku busambanye bwawe avuga yuko atandukanye n'abagabo benshi avuga ibintu bitandukanye kandi wabibona wareba n'uburyo nato wabivugamo ukumva arabivuga mu buryo bwo kwishongora cyangwa bwo kwerekana yuko yamukandamije bigera ku rwego Mutesi we yambwiye yuko Pastor Claude ngasha amusaba miliyoni kugira ngo arekeraho ngaho kugira ikintu amuvugaho byari ibintu byari bisanzwe bizi ndetse na Rusagara agihari Pastor Claude yajyaga ahabwa amafaranga ubwo ni ibitekerezo byanjye ariko bitewe nuko navuganye na Mutesi birashoboka yuko Claude yajyaga ahabwa amafaranga donc yo kumuzibya cyangwa yo kumucekesha kugira ngo adakora inkuru mbi kuri Mutesi n'umuryango we. Thank you so much. Bafata ku mavuta ni benshi. Ariko Claude na yebaba we ngo kwitariki ngazamena umuceri ngo kandi nagari basuma ngo nako nagari kigori ariko nono mana yaje. Ariko uyu muntu wamanitse wamuhaye ijambo niba ari Dani niba arinde. Dani fata ijambo. Igatfa na de afite agenda kenshi cyane ku bintu bivugwa ku itorero ry'Imana nanjye mbarizwamo sibyo rero reka manze vuge se kwanza sibyo ndifuza yuko mwafata mwashaka sinzi niba ari nk'abantu mwitore anekeze ko narimo abantu b'Imana tu hari abantu bakomeza gusebesha itorero harimo uwo muntu witwa ngo Claude bakita n'abapasiteri badafite n'inzira zihuye n'ubupasiteri so nje n'icyifuzo nsaba nk'uko uri umuvugizi w'abantu bose ngongo iki like nyine n'umuvugira abantu muri rata none se n'icyifuzo ni iki nifuza ko n'itorero ryagira ubuvugizi ku bantu bameze nk'abo ngabo kabisa leta ikabakurikirana ikabarwanya ikabakura mu nzira kugira ngo be gukomeza basebesha itorero abandi sha none se ntabwo byumvise jadukuna mbwiye ngo muri ADEPR ngo nta nubwo bashaka no kunekerezaho kuko nta muntu muzima uhasigaye nk'uko mwavugaga nyine abarokore turi abantu nk'abandi dukora ibyaha nk'abandi sibyo ariko noneho hari aho biba bikabije kabisa nk'uwo muntu birakabije pe ni ukuri ku Imana birakabije bitewe n'agahinda so rero niba ari nk'inama z'abapasiteri kuko numva nyine bavuga ngo ni umupasiteri bakaba bamuhagarika muri uwo murimo w'Imana ko sinzi n'itorero ashumbye abantu like iyo kamana yaba baha kabisa sinzi n'umugore babana wakumva umugabo wajya kwishongora ku bantu ngo yariye umuntu that's crazy na burere burimo na sinzi torero ayobora kuno rimeze bitayagahinda seriously so je nifuzaga yuko mwa tuvugira kabisa nk'abantu b'Imana ni torero rikabihagurukira kabisa murakoze cyane hagati aho ngaho mbere ko dukomeza kwanze kwamamaza muri kuri dashboard iyo foto nshizeho banyarwanda ntimuzatera ikirenge mu cyuyu mudamu reka mbabwize ukuri aba diaspora reka mfata uyu mwanya ngira ikintu babwira ubumuntu bwagiye he ubumuntu bwagiye he uyu mudamu ni umunyakenya Delphine yarwanye no kubona visa yo kuza muri Canada Delphine abona visa ariko abwira umudamu w'inshuti ye ngo nawe ari mu ifoto umunyakenya bakuranye aramubwira ati mbonye visa ariko ningeraho nzideklara uwo kabyara uzanyakire Delphine undati nzakwakira Delphine araza agera ku kibuga aramuhamagara ati ndi mu kazi ngwino nugera downtown ndaza kugufata umukobwa cyangwa umubyeyi w'imyaka 40 na aragenda ageze downtown undi yanga kujya kumufata imbeho iragenda ikubita umubyeyi wari uvuye muri Kenya iramukubita aragendagwa muri koma bamugeza ku bitaro atagifite umwuka ageze ku bitaro ntago babashije kumuvanamo imbeho yica Delphine arapfa amaze imyaka iminsi ibiri muri Canada uwagombaga kumwakira hanze kujya kumwakira Delphine arapfa umuntu wari ukeze mu mujyi umuntu yamwijeje kumwakira akisanga ku muhanda adashobora kumenya kwifubika
amaze nduvuga ngo umunsi yakandagiye muri Canada yaraye hanze umunsi wa mbere wa kabiri avamwe umwuka musoma inkuru iraho hejuru isomo ry'ikimwaro ku diaspora ko mucecetse turi kureba turimo turareba inkuru yanshenguye iyi nkuru yantunguye umudamu mureba amagambo yisobanuye ngo narinzi ko namufata sinamuzana ngo kandi ngo azabone ibyangombwa n'iki n'iki mugende mukurikire musome inkuru murebe ntabwo yigeze ajya kumwakira nk'umuntu wari afitanye kontakite kuki atagiye kumwakira nibyo naje nkavuga ngo bankoze byo mu Budage abantu bakagira ngo ni ubugambo bwanjye banze kukwakira nawe wadutumiye nitwigeze tunamubona umva mana so ngayo nguko mubyitegereze murebe uri gucurika agatunyuze umbwire musome inkuru neza ntabwo uko irere ko nyisomye nk'uko nayitondoye ariko niko bivuga nasomye umutwa mukaba muze musoma hejuru murebe hana abantu baraza ngo tuzabona n'abakabakwepa reka dukomeze ikiganiro oya burese gukomeza ikiganiro natwe tuvuge igikorwa dufite ku wa gatanu komeza gifate ku wa gatanu ni itariki umunani ni umunsi mpuzamahanga wahariwe umugore ku wa gatanu rero natwe dufite organisation yitwa La Perle dufite igikorwa cyo kuzaganira n'abamama 150 babana n'abagabo ariko batarasezeranye mu buryo bwo kubashishikariza kugira ngo babane ariko basezeranye kuko twasanze kuba abagabo babana umugore n'umugabo babana batarasezeranye bibaho kugenda bahemukirana umwe akaba adafite aho ajya kurega undi akaba adafite ababwira bigatuma abana biyongera mu muhanda kubera amakimbirane yo mu rugo ariko aturuka ku kuba barabanye batarasezeranye umwe yari iviriya undi yiviraha anigendera uko ashaka rero kwa gatanu dufite igikorwa cyo kubahuriza hamwe tukabaganiriza twabona harimo abemeye gusezerana organisation La Perle bakabasezeranya muri icyo gikorwa rero dukeneyemo inkunga yanyu mwebwe muri aha ngaha mukurikiranye ino space tuzabakira tubahereze n'itike zagiye zibakura aho zabavanye kuko urumva ni abantu benshi ubwo rero dukeneye inkunga yanyu mwebwe muri aha ngaha mukadutera inkunga buri wese yita uko ashoboye ikindi turanabatumiye bizabera Kimisagara ku mashuri ya primaire ya Kimisagara nta muntu n'umwe uhejwe uzabona umwanya azaza ariko muva aha ngaha rwose mbabwiye na nimero mudutwerere tubone n'inkunga kugira ngo igikorwa kizagende neza murakoze kamarade wakije umuriro icyo gikorwa ni cyiza muzi kujya tubatwerere umfasha none gusezerana muri ibi minsi muri uwo mutagiye koshya abagabo ko abakobwa niyo mpamvu hazabaho ibiganiro kugira ngo batuganirize uko babyumva n'impamvu ituma kuko buri muntu wese agira impamvu byanga byakunda umuntu mubyaranye 4-5 hari impamvu mutasezeranye niyo mpamvu dushaka kugira ngo twumve impamvu zabo natwe tubabwire uko tubyumva tuganire habeho ibyo biganiro nibyo dukeneye abantu muzasezerana mu nama nyeka ntange inama yanjye hano ntimuzasezerana ivanga mutungo komeza aho bazarisezerana abantu bakumva biragoye kuwa gatanu buri muntu wese rwose aratumiwe ariko muduhe n'inkunga yanyu yaba amafaranga yaba ari ibyo kwitanga tugomba kubahereza ibyo mwaduha byose buri muntu wese yitanga uko ashobojwe ndetse akazanaza noneho numvise ikiganiro kirimo gusambana kitarimo yago noneho si muheruka amasikiri numvise saga irimo igitsina itarimo yago niko iyo si saga yago yibereye mu bya rubumu yiwe mwihoza niko giha jihadi yagiye jihadi yagiye kuvugana na Claude ariko rero kamarade ntakosa na rimwe ngiye wafite kamarade afite ntakosa na rimwe rwo kamarade nakosa afite we kamarade afite ibibazo bijyanye na umunyamakuru rwose ibintu yakoze umunyamakuru aha yabikora kamarade yakoze amakosa menshi ntakosa na rimwe yigeze akora ariko ikintu kiba kintunguye ubwo urakizi ibaze kugira ngo umuntu agambirire ngo ku itariki esheshatu nzamena umuceri sinzamena kigori cyangwa iyindi nzamena basumati
iyo niwo muceri nzamena hashye ati nzavuga ibintu bizashyira mu kaga ubuzima ntabwo ari we wenyine ubikoze n'ose ni muzundi muntu ngo yite umukozi w'Imana nawe uje ubikora muri ntoza muri Amerika oya mani ku buryo zo ngo uzakora ikintu gishyirisha umuntu mu kaga yego ko bana kandi bakanabikora hano mu rwa aha rero ntabwo turi muri Amerika tugira amategeko tugenderaho buri gihugu n'umuco wacyo buri gihugu n'amategeko yacyo hanyuma ibi byo kwigira mane umukozi wa leta we oya ni byo nahereye ariko sinzi impamvu utabyibuka ni byo nahereye mbabaza ni ibi bintu by'abantu buri gihe erega nagaraho gusa nagari kwa Claude gusa ujya kumva rwose kumva umuntu from nowhere yeguru nakaramu magaye ngo si niba ari CP niba ari akigisha ku ruhande ngo yesanga fande maze ni sinza bo bita ba fande ni na bwa fande bwawe akagaruka kaza gukangata ngo mani ngo ngiyewe umuntu yigeze kunyumvisha ukuntu ningira ikibazo nzamwitabaza ngo nagize ikibazo wa muntu we ribu yaramamagaye naramuhamagaye ndamwani kuri ribu bamamagaye ni kandi bagiye kumbaza kuri ibi n'ibi n'ibi ntisuramfasha iki naherutse ubwo ngubwo mubwira ngo ngiye kuri ribu na n'ubu ngubu iyo duhuye arankwepa n'ubu iyo duhuye arankwepa ariko yaraje ambwira ukuntu akora nawe ibintu ibirego byose arabizi akambwira ati barandabizi ko banywa amatabi tibari no kuri liste akabambwiye abantu kuko nyine abona n'ubundi bibasa nk'itabi ati bari bose kuri liste araza ndavuga ni yewe wakoze ubwo niboneye umuntu nanjye nzajya mbwira mbere yuko njya muri utwo tuntu nzajya nsanga wanabyoroheje naramuhamagaye ndamubwira ni bampamagaye ini kandi ndi gutekereza ko bagiye kumbaza kuri ibi n'ibi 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 ati reka nze gufashe ati se kirego cyawe kiri kurinde ndajya aho ndavuga muheruka ubwo nawe wibaza inshuro nahamagaye uwo muribu ni inshuro magana ibi bintu byaragiye biraduka ubundi mbizi kera tukiri abana nibwo wiyemeraga ko papa wanjye ngo ni umusirikare abana ku ishuri bakagutinya n'ubu muri abasaza kuvuga ngo uziranye n'umuntu ukanakangisha umuntu ngo uramuhamagara yesuwe ese ubwo uwo muntu kuko mubaye mutana ese ubwo uwo muntu wajya kubwira ubusutwa kanyambo ugeze nezamuka uwo mugabo wavugaga ko mujya mbona ari umugabo uri seriye ukajya kumpamagara umubwira ubwo busutwa bwawe ngo n'abagore uwo muribu n'uwahe ok twafashe Saidi Jihada araceceka wabona Jihada yagiye nko kurya ari bugaruke so njyewe ndi kumva rero hagati aho ngaho njyewe ikintu kiriho ni uko habayeho ibyaha bishinzwe ariko kamarade ugenda ushaka netiwaka ntabwo nongera kuzamura urukunsumbuwe uyu mugabe se niba ari mugabe umugabe wuhe abangaba niba bashaka kugira nta kintu bafite cyo kuvuga we mugabe ufite ikintu cyo kuvuga niba nizambura mukoro nta kintu bafite cyo kuvuga nk'uyu nguyu araza akabyagira nta kintu bafite cyo kuvuga niba bandi bashaka nyine urabareka ukabaye amahirwe bakaza kugira ngo abantu bafollowinge ariko se shaka nkubazi uranga ufite abafolowazi bangahe niko nyira butisi anuka kavuke kanyambo fata ijambo ndamumanuye ngewe nge namusohoye kanyambo fungura mike yawe wowe kanyambo reba ahantu hari mikoro uyifungure ukakandeho bite kanyambo n'ingiro byiza umeze neza ndabizi ndabizi space like nayimenye kubera bose munyakira nashaka kuvuga kuri iki kibazo gatoya but uyu mugabo witwa Claude ngiye nsanzwe muzi yeta umwana ukiri muto like maze bizina na kwandikira ngo ngenda muzi kuba muzi wo ndamuzi ariko nawe ni umugabo uri aho uta respectful aho yajya hose yagira iki hari agasengero kaba ahantu Gikondo munsi yo ku Nkuru Nziza abantu bahazi ku gasengero barakwaza amazina yawe ntabamenya jade inshuti yanjye brand inshuti yanjye tujya duhura rimwe nkabasuhuza ahantu ugeze gushinga akantu k'akazi akarazi so twahuriye abandi basanzwe bari Brianne baranze ariko ubanza na mutarabu uyu muntu ni inshuti yawe yego yewe amazina yawe yaje kandi reka kuvuga kabisa mbabarira yewe ikintu cyabaye ni kimwe umunsi umwe ku gasengero bari bavuyemo hari abantu barenze nk'abarindwi njye ndi ku kazi mu nce zo mu karere ka Gasabo ntavuze ababurane bo baranze
kukazi baramagara ngo ara akantu kahabaye kurusako ibikise cyagiye mfata imodoka yo kukazi njyayo ndareba nsanga harabo mugabo twa Claude na mama ba babiri like ni babiri nabandi bagabo brave usamuraho gasengero baraho sinzi iyo bavuyemo baraza bari yakira nko akundi ushaka gufata we Godfather nkafata undi muntu baragenda bakonsoma bagomba kuba bakonsoma umwanya wa facture basa nabateza ikibazo umugabo witwa Claude rero niwe washatse kuvuga muri byose atangira ngo kwitira ibyari byo kwakozi bakoze ari babiri bari babiri kwakozi wange bahari babiri abakobwa n'undi muhungu we hafi aho ngaho inshuti yange akunda kwitabaza ari nawe simpamagara mageze umugabo twarashwanye nawe yasize bite bya bro waretse uri umuntu umubyeyi urakuze ukundana mu maso ese bana baraguhimbiye okay wowe fata biri ya nka facture umbwire ibyo wakana giye babinshiraho ndabyishyura ariko ureke guteza urusaku no kugira ngo hano muve gusenga ndabona ni bitabo abandi mwambaye ibitenge nkazamunzi z'abarundi bitaga abazeyi batabyaga ibiryo ijo giye byo tumena namubwira nayo byihuse akunatangaje kumva natangiye kubona ibintu ku mbuga nkoranyambaga ni nko atagiye kwandikira muri DM so uyu mugabo ni kamezi giye bashaka kuvuga ikintu kimwe ibyo kwitirira icyatarejo ye naramubaririje cyinda naramubwiye kabwire n'ubiremereza ibintu n'umuryango we tusezera kuko aho uri buge harenze hararenze ikintu ukora ari kimwe wirinde kwitira icyo utari cyo ni umwe nawe kuko aza kongera umujinya icyo gihe yitiriye iki ko yavuze inzegora okay so yaratangiye avuga ngo ni intare urwego ngo rw'urwego rutasi ngenda musobanurira none uwo musa ndakaje yatumye nanjye mpita mukubita ingero z'abantu bangana ndabwira se si wawe ninde eko yawe ninde sorry kuba mvuze ibyo ngibyo byose ndabimubwira umugabo yavuze umuhungu mbaziye ahita aracanganikirwa atangira gushaka kugumiza naramufashe uwo munsi ndamufata nshaka guhita ndabaye umugabo yaza kundakaza nanjye je nakoze bamuruje na stress z'akazi maze iminsi ndara amajoro ndahita mukubita byihuse ndamureka ariko nkomeza kumwitwaza nyitiriye nyishure nyigodo nawe nturetse gato CEO na CEO wa company se CEO na eko ibyo ni ibikimwa kacwamwe so okay so abantu ba muri force baba bari kuri space yawe bazi cyo bitanga eko like eko no eko ino muyobozi ubuyoboye abantu bitewe na department yari ariko mu rwego rwa force force ni umuntu ubuyoboye abandi Godfather yeah Godfather ni ubuyoboye abandi nagira ngo amazina yange niyo nkosha kuri Twitter je sinya nibe sa nuze wigeze no kumbaza wazi no tujya wita MK ureka si nusa bwo mbare si ni Godfather wamba bari se ni ibyo kuvuga ko bidakunze yo kuvuze ni yo ni bone wakumva icyo kirya jambo nase mwari muri rizi nase jya warose ya koi nyine ni yo mpamvu nyine wenda rerega mwibyumva kundi wenda we ashobora kuba ibyo bintu abirimo cyangwa yarabibayemo rero kuba uwo cyangwa nabizi Claude yarayi kuba none se nago hano hagomba kuza abantu bose bagata ari nawe arimo aravuga ati ibyo bintu byo kwiyitirira ikintu utari cyo si byo nawe yagerageje kumubaza ibyo bya eko niba ari na mikro niba ari na biki umunsi Godfather ndakubwiza kuri uwo munsi nabikurikiranye ibintu biranga n'iki kinakoze naravuze umugani nkomeza kuyadirana nawe araza kuza guneza ibibazo reka nyamagare komando wa station ya polisi kikon ndamuhamagara arambwira ngo aboneke amasupport ampamagara amahita arambwira ngo amagara cyo nta ngo ni sector commander ni ufite imodoka ndumva imwe y'umurenge sector commander ndamuhamagara ndamwibwira arambwira muri hagana he kugira ngo mfite akabari don ndetse ntabwo njya detail aho byari bibi byose byarabaye ibyo nta bisobanura ndatari ku special abantu barenga 190 na nabikurikiranye imodoka iraza ndabwira uyu mugabo wewe nandi soso aracyari na kare n'iki wewe mugabo mu mujyana ibi ni jyewe narabiyetse nabwira ngiye iki ndi bukore ngiye ndaza kwiza kwitangira ikirego ntabwo ndi bujyane nawe kuko iyo modoka iyije murajyana imodoka zari imaze kuhava iraza ngiye njyamo ntabwo bishoboka mwe mugende ngiye ndabasanga imodoka zaraje naramukurikiye sanga yaracyicaye ku ntebe bisanzwe bantegereje ikintu nakoze narabikurikiranye
ndababwira njamo baramubaza nanye barambaza niki barandabwira giye kinakoze n'ikimwe ubwo bayo basubira komanda no mwohereje niki umugenza cyaravuze ubundi guko ibintu bintu by'amakimbirane naho byabereye ubundi birangirira mu murenge ubundi mu Rwanda sigaye habayeho cyaki tari penal ujya kukibariza abana aho byabereye ukajya mu byo abunzi ibiki ariko giye narabasaye mu murekera hangiye abafaranga ravana uwi mu mukubita ipingi minota 3 arahamagara famiye nk'ebyiri ntago umenya amafaranga avuga barangira nta mpamvu y'ipingo yeje hano ariko ugara ari guhamagara ngiye namusanga atangiye guhamagara haje umuntu w'umugore ntazi n'amazina kuko nanze kwirwa mbyo kubikurikirana kuko no kwishyushye mu ntoki niyo munanze nabuze amazina n'ifite stress z'akazi n'ifite akazi kanombe nasaze meze nk'umusazi aye umugore araza yishura facture yose kinakoze nabwiye ngo nase mbaza umukobwa aruhari wo kukazi nayo nasize wo ari kumurenge bajyanye n'imodoka nabwiye namufanga ndari yishuye nabwiye ngo warumugabo ari yishuye ngo panashi nyari panashi bimwe bya ntazi bizinga yarambwa ngo nenye muyakuremo muyasuze umugore ndi yose ayabishure yari yishuye uwo mugore amaze kwishura mitambwira komandere yo mugabo njye ntashereje umwanya ntashereje umutwe uyu mugabo hanyuma kugira ngo mugire gutya mwe mumuretse ejo zaza kumukurikiranira none no gucya cyo kwitirira umuntu cyo kwitirira urwego atarirwa umugabo ndabwiye komanda arambaza se kuko bumva birishoboza kubikurikirana nabo yagiye ubwo ngiye kujya kukararamo ndashaka kundi buze kuruhukamo ndi buze gutanga inuze n'ikirego hanyuma ngiye nzamukurikiranira ko nagiye rusororo ku rukiko ngeze yo nyine tugerayo abantu baradinga baraza haje abantu baraje abandi bagabo nyuma yaho haje kumusaba buke bwa umwe babiri mwasaze izo nzego yiyitiriraga koko zari zo byari yo n'umujinya waranyishe bamusoye bamunzaniye hano mu kabingaro ndamureba ndavuga se nk'ikibundi wabanza kagicangamo nk'akantu nkaho wa mujinga uri ibyo kuvuga ngo umva ase nkafana mbara kamuganga yanyu n'abantu uri hano umusilamu aramya n'umuntu w'ingegera ufite n'inkweto zinuka n'amasocks anuka urahita kumenyana n'umuntu ntibishoboka ibyo aravuga ngo aramuhamagara he ndavuga basi niyo nimero ye ngenda yifite n'usanga itanditseho izina y'impaye ni kuyandika muri telefone ni smartphone umbwire ko ibintu bidashoboka atangira ngo urumva ndavuga akangwire ok urwo ubutasi se basi katereke ziriya zari rwose ko wavuze ko n'insi nguri nasi n'iki urwo ubutasi mubaraka mwana akora muri minadef ni umukozi wa radf n'uyu utasi ntawe uriya nabyo bifite ba nyirabyo uwo ngaho nabyo basi mayimero umwe muri bo ndamugaho no kimwemera cyane cyo pasta mutesi yavugaga yuko yahamagaye ibyari byo avuga ko yahamagaye iki afite ubu nimero n'abatubuzi bari abantu bafite nimero zabo bahamagara batubeshya afite nka triple afite ibintu by'amanimero afite nka triple 8 cyangwa triple 2 barabo babishya ahamagara nde nabigura ko atanamuzi nta nimero yagira Godfather afite nimero turaho two kubeshya tw'abatubuzi bene wabo bo madini na pasta mutasi yabivuze ati yambeshyaga kari bwa ntago nakubeshya pe bahamagara niba ari ngo papa byishimo ngo yamagara ni igikabutura niba ari igikabutura niba ari igikabutura okay uho muri video ntibirimo muri record ntibirimo yarambwiye ngo nge yaravuze ngo rwamagara ega nusubuga ngo yarayimushikuje asanga rwamagara ikindi kizina kirango papa byishimo n'abaturanyi babo birirwa basangira za surudu iri yongi akagerirwa kuzifatira abantu mu matorero yirirwa avuga ubusa okay murakoze cyane cyakoze ukeneye umuntu usengera iyi space nabibabwiye ngo mbasengere tugitangira murabyanga indo dusengera wowe buriyane murashaka ya unyizera sheri mwana wa ma ADP rusengamo ndayitinya ahantu wasengeraga bahatwitse si ariko risha abarokore ntago bansebeje uyu munsi gusa bamaze iminsi babikurikiranya bakurikiranya ibintu ariko we mwebwe kwitira inzego izo confidence bazikura hehe ese we reka nanjye mbabaze mwoka byaramwe ngewe niba hano hari n'umukozi wari burimo cyangwa nanjye mbabarire tumenyane afite akandi kantu k'urwego ariwe ambabarire tubishute niba hari ikintu abantu basigaye bara ujya kumva ukumva umuntu arakubwiye
wengo mvuga ngo jewe ngo yego ngiye ngufite umana ngo mfite umuntu ngo mfite umuntu imana yego najya kureba nyagasanga umuntu mfite ngo wo jihad ku ruhande nagira ngo nkatiye hano hirya mwaba nkubitanye kuri space ngo ngo difata ngo ubwo ngabo nabantu mfite nanjye najya gukangisha nagira ngo nkase hano inyuma mu gikari ngo wo kasuku nagira ngo nambitse hirya ngo wo dumba nkibaza nge nzageza ryari mvuge ngo mfite umuntu nta muntu hano ufite urwego arimo byibura ngo nanjye nge nkagenderaho yakora abagabo mana abagabo ni shitani umuntu witirira urwego jyewe simba numva aho tuzagwa je aha kabaye nka ntuzo umva njyewe reka niviriye ku bibiri radio wafashe wafashe setirizi no kayinwa iyo ntuzi kagenda mbabara ubu ngubu stress bise atumo akara ibi bintu byo muri iyi mihanda bigiye kuzampindura ikizungereze neza neza wowe tugufashe wowe nuwe bwa byufite uheze okay ntago ndi uje ku ruhande ariko reka nje ku ruhande rw'abantu bari gukorerwa ihohoterwa na Claude twumvise abadamu bagendaga yifotoreza mu buriri bwabo amadamu bahamagaye Mutesi ngo agende asohore gasya ngo ayisenge isohoke yumvikana ko Claude nihabaho abantu baza gusenga cyangwa se baza gushishoza bakareba uyu mugabo ashobora kuba afite abandi bantu agenda atera ubwoba akaba mu buzima bwabo akanabwangiza yego ariko niko bro ubwo buriri aba bagore bobo kuki mutagaruka kuri iki kintu ubwo buriri yabujyagamo aba bagore sibo babaga babushashe nabo baramushakaga mujye mumva barije ndagereka nkwerekaramo abantu bababaye harimo abantu bababaye umuntu akakubwira ngo kugira ngo ikibazo cyawe gikemuke nuko nkugenzereza gutya akamwakira umuntu akaza akagungiraho ngaho akamubera ingungyaho mu nzu hamwe umvaga avuga ngo yateretaga umugore amubwira ngo dori wanje afite no kuzajya gufata n'amarembo n'ibiki afite undabere mu nzaranze kuhava yarahagungiye bameze nk'ibyihe bibi nko kwiheba mu buzima bw'abantu ugasanga umuntu yamubereye inyonjo yanze kumuvira mu buzima mu by'ukuri uyu mugabo afite abantu benshi yagiye ahabangamira n'abatera ubwoba nimba abasha gufata umugabo nk'uyu nguyu witwa uyu maze gutanga iyi testimony hano akamubwira ko akorera inzego umuturage waho ngaho wo muri Banyahe hirya iyo ngiyo mu byara aho ngaho muri za Kigali atabakora nk'ayifunda igira ibivuzo abantu yarabazengeye nibafata umwanya uyu mugabo inzego ziri hano nimba ajya kubikora abantu nk'aba baje nk'uko akajya mu kabari k'abantu akanywera agatsa agashaka kunywera ibyiho mwanze mwunyumve tekereza umuturage aje akitabishwa nk'iyo telefone ngo ndi kuvugana na fande runaka umuturage arahaba ati ndi kumwe n'inzego hano n'indangara ahubwo barantwara so nihabe ikintu cyo guhindura ibyaha biri gukorwa n'aba bantu biyambitse isura yo kungo kuvuga ngo nkorana n'inzego umuntu kwitendeka akakubuza amahoro akakubuza gusinzira nimba byarabaye kuri Pastor Mutesi ari umuntu ukerebutse tubona umunyabwenge nk'uriya bakamuhungeta ubwo umuturage wo hasi abagore bose urumva atarabagize ibisenzegeri uretse gato iki gipeti kivuye hano bita ngo ninde ni kanyambo uri hehe garuka aramanutse imumungaruriye inshuti yanyu kanyambo ngero uzamuke ifadagi ubwo kuri kanyambo kanyambo garuka umva Godfa okay. Dore inshuti yawe Priya uri What's up yawe ndayitegereje cyokora iyi mihanda mana Kanyamba ndayikunda iyi mihanda Kanyamba ngo yino ngira icyo nkubaza Kanyambo waduhaye ubutumwa bwiza garuka hano gato. Mwana we mundarani no. Urashaka. Mbabaje. Nazi. Ko wa mama.
bazajya ijambo ry'Imana riravuga ngo azabazana Yesu azahazana. Kanyambo Betty Frere garukano gato. Natwere kuno natangiye gym nakoza abudomino 40 none munda ari kundi. Oya munzanire kanyambo gato. Kanyazi kanyambo. Hamagara kanyambo. Sonya kanyambo sinjuti yawe garura kanyambo. Kanyamba yadusuhuza. Ariko uzasuhuza muri iyi minsi. Kanyamba naze, oya naze vrema, naze pe. Naze. Kanyamba ze. Kanya, njo. Ariko mana, iyi mihanda. Kanyazi aragiye. Kanyazi sinongera kumubona. Umva. Asante sa. Aha hari umuntu nguriye ka esansi imana umugisha n'abandi bayigure. Naba nawe. Ikamanze mfata ifoto ya Kanyamba atarayikuraho. Kanyambo uyu nguyu we ugenda akavuga akabwira agategeka ko bambika umuntu amapingu. Wahagara nguye. Wabona wenda. Kanyambo uzi ekoyi. Turashaka no kumenya umuntu yajyanye kugira ngo bamwambike amapingu. Kanyambo we ninde ujya kwambikisha umuntu amapingu? Uhamagara imodoka ya y'urwego ikaza ni yiyitirira inzego cyangwa nawe uhagarariye inzego sha oya wasanga ari mu nzego iki se Kanyambo nta nzego nta muntu w'inzego uzi ngo bamuriye ko yande ngo nta muntu w'inzego akubwira ngo fungu Kanyazi Kanyambo Kanyazi uretse gato ako nimukipingishe mana nta gupinga ubu ngo ufite inyabagira ngo n'umwanzi w'umugano uretse gato. Buriyanda biyanye tugende gaki urukumba uyu ngewe ndimanukiye nta hujya Kanyambo w'inshuti yawe ujya kumwera wibeshye ukava kuri no spe jiha uretse gato. Buriyamba nacecetse ngatega amatwi nkajya gukora background check ya Kanyazi uyu Kanyambo nawe ni umuferi yitirira inzego ntazo akoramo ninde uri aje kunenga ariko birangiye nabavuze ko yatagese ngo bamukubite amapingu. Ngo ni mu mwambika amapingu nzaza ntanga ikirego we ariko kigali ko ntago yavuga kuriya atari inzego we zanyazo none Corode we ubwo ntiyabibwiraga abantu agiye guca munsi Kanyazi Kanyambo we Kanyambo sha urabeshya tu nzagufata undi munsi wo kavuka we nubwo ngo dufite abantu hano urumva Kanyazi uyu nguye kamaze mbereke Kanyambo uyu Kanyambo akorera uruhe rwego kamaze mu posting ako mureke mpabwire oya nagiye mutubabarira mukareka kwiyitirira inzego shamani neze Kanyambo kwaje kugaragaza uretse gato Kanyambaje kugaragaza ukuntu Claude yitirira inzego ariko nawe havuye yitirira izindi n'urugo rwanjye oya wasanga wazikoramo Kanyambo niba akora mu nzego mu mwitegereze ntabwo yabaje kujajwa hano kuri space Kanyambo bamwitegereze ubu ngubu abakora mu nzego baricaye bicaye ku gasongo none ubu warebye hafi ko adakorana n'umushuti wawe Fabunani n'umustafa wa muntu wawe warebye hasi jiha wamubonye ko nawe ari umustafa wa wawundi ni bakora mu nzego zimwe ntabwo Kanyazi sharanshitse Kanyambo ego we wamubonye umustafa wa yaryaje bakorera urwego rumwe rero Kanyambo wowe watanze ubute urinde uhamagara imodoka ikaza gufata umuntu ku kabari kawe warangiza ugatanga itegeko ryo kubamwambika amapingu Kanyambo nawe yitirira inzego ariko Brian nabonaga agiye kwinyuraguramo ariko Brian reka ndebe niba utamusohoye oya namumanuye muri space wamusohoye mugabe wamusohoye Kanyambo wamusohoye baraziranye mungarurire Kanyambo Kanyambo nubwo nanjye tuziranye muziranye abasobanura nk'uko nawe ari kubasobanura nanjye nkeneye kugira ngo menye ukuri kwa nyako mungarurire Kanyambo mumuhe link ari tweeting utuntu twawe hari hasi ntaniwe n'uyishumi ya Brian uretse gato turaziranye vrema pe kandi ibyo ngibyo tuziranyemo namwe nibyo nanjye nkeneye kumvira ahangaha mw'abantu Kanyambo uyu nguyu uretse gato Kanyambo ejo bundi yaranyandikiye urumva yaranyandikiye aravuze mwiriwe neza Godfather umeze neza
watubabariye ukavuganira abantu bafite utubare ko ibintu bitameze neza hano I Kigali wumve umuntu mu nzego arongera ati ariko brother godfather ubwo sinamushubije iyi ngi yari yaranditse Tuesday February tariki 27 arongera aranyandikira ati hano yari yanditse iyi message yari yanditse saa 7 arongera hano ati ariko brother godfather nuko ubyumvise nabi ubwo nahise mubwira muri space namubwira nta ntago ngiye ndo umuvugizi w'utubari ahita mbwira ati ariko brother godfather nubwo ubyumvise nabi hano I Kigali hasohotse itegeko tutazi aho ryavuye rivuga ko utubare bare tuzajya dufunga saa 10 saa moya za ninjoro iyo bagusanze uri gukora mbere y'ayo masaha akabare cyangwa ya lekasto bahita bagufunga ndetse n'amande hejuru y'ibihumbi 50 ikibazo gihari nuko iryo tegeko tutazi uko ryaje kandi nta busobanuro batanga murakoze ndamubaza nti ufite ibimenyetso urukunyumva Brian ndi kukumva mama kanyazi kanyambo wawe bakora mu nzego ahita mbwira ngo yego kandi birenze kimwe wumve ndamubwira bimpe arambwira ati yego reka mbirebe aragenda arucara rumira yego Yesu urukunyumva aragaruka ati ikindi gihe mwiriwe neza brother ndi kukumva muri space yawe gusa uyu mugabo uyu n'uyu munsi ibyo bimenyetso nabitegereje niyabimpa uyu munsi agarusa agira ati mwiriwe neza godfather ndi kumva space yawe gusa uyu mugabo witwa Claude ndamuzi akunda kwiyitirira ibyo atari byo njyewe ngifite akabare urukumva igikondo mukanya tubiye ko ari hehe ariya tubiye ngo ni nigeze kumukubita mwe murete gato nigeze kumukubita tubipfa yari yazanye abantu ngo bavuye gusenga bararya baranywa babishuje azana ubutubuzi urumva ko yamukubise kandi nyuma y'igihe nyuma y'igihe yagiye kundega kuri ribu sinzi kubyumvikana nyuma y'igihe yagiye kumurega kuri ribu ese ukorera urwego rwa sekirite wajyana ikirego mu bugenzacyaha mumbabare munyumvira amagambo y'uyu mugabo mukanya tubwiye ko ariwe wavuze ngo bagiye kumwambika amapingu ahangaha agarutse avuga ko korode agiye kumurega muri ribu mungarurire kanyambo kanyambo hanambwiye ko kandi nyuma yagiye kundega kandi yavuze ngo kandi nyuma kanyambo yagiye kundega kuri ribu ese ukorera urwego rwa sekirite wajyana ikirego mu bugenzacyaha kweri yasanze nanjye ntoroshye nahise mufungisha nyuma yaho haje kuza umugore aramwishyurira fakture yose uwo munsi bwira komanda wa stasiyo ya polisi ko atari bufungirwe uwo munsi atari bufungurwe uwo munsi bamurajemo kanyambo yatanze itegeko batagomba ko yabwiye uretse gato kanyambo wabwiye komanda wa polisi ko umuntu atagomba gufungurwa uwo munsi bakamurazamo kanyambo ni gatiki kanyambo nibyo ndimo ndavuga ni yararimo aravuga
ukuntu yatangiye nyine sinzi wenda ukundi kuna isabivugamo niyo mpamvu nanjye misemono nangareka gukomeza kwinyaka kanyambo hano kanyambo ni igihuha kanyambo urumva ko yaje akabeshya mumbwira abantu muri mu mujyi wa Kigali hari ahantu bafunga utubari saa moya za ninjoro nana hamwe Jihadi harahari aya naho ni saa saba ibi bintu biba kanyambo akabimbwira hano naramwamaganye ndamubwira nti mujye mureka guharabika ntabwo ibyo bintu byabaye ndamubaza ngo reka se kabishyiranije mu birebe mu ndebere kanyazi kanyambo kanyambo agira ibihuha kubi urumva kanyazi kanyambo reka mbereke ubwo ngubwo hano yanyoherereje amafoto ya nanone ko bivuga ko yari kuntu tuziranye ngumva biri kunsetsa mbabara we ukomeza kunyitsekera ariko kanyambabari ruzamuke ku izina ry'Imana have winsebye kanyazi wari wamusohoye ariko mu muhe linki kanyamba zamuke uyu kanyambo kuri WhatsApp wo yarekanye muhe rwose uyu kanyambo mureba hano reka nze mbereke ibintu byose kambishyire hanze kanyambo ntiyoroshye ariko zuba kanyamba eh nguyu ndamubu aha okay reka mwoherereze linki sobre ubu avugana mu cyama wawe koko bamuvuganye koko zamana nje mumbabare ni bantu ari mu muntu rwose wo mu nzega ariko byanya byatari uretse gato ariko nje wose ngo ndoroshye murebe kuri dashboard reka manza ariko ngire eh kanyamba we ntabwo ngira kanya ngiye kukuzonga nka roho mbi Shamana we kanje kwiryamira. Buriya uretse jiha. Jihadi uri he? Mana ariko ariho dore aranyandikiye ngariho. Umubwira azamuke. Ngo yagusabye Mike nago uri kuyimu. Uyu wiyita kanyambo ari kumbwira ngo yagusabye Mike ntabwo uri kumwe dore ngo uyu yaje dore request iwe ngiye hano hasi yimwe kanyambo namubonye niko kanyambo arahiye niko ba buri yanashatse gukumanara gusohora umva nkubaze okay no ye no niko kuyumva ndamuhaye niko ndiho umva ndo ndakumva kandi sinse mwe mwangiza umuyobozi okay se okay kanyambo tega batubaze mbaza ndagusubiza cyane mukanya ibyo unyandikiye nagukomeje gutega amatwi nubwo buriya nahise yize ngo arakumanira akakurimuvinga ariko twakugaruye by miss ntago nabishakaga ngo genda gake nsa gutangirire ku bya mbere like byabyo byo wari umurambwira buri genda gake gutubari ibyo byo nta utabizi nsiye mbwira ibyo utubari ibyo byo turaza kubigarukaho nyuma kutubwiye ko wahamagaye imodoka ikamutwara ukaba wanyandikiye ko wabwiye wahamagaye ukaba unyandikiye ko yagiye gukurega muri ribo wagera agasanga utoroshye ibyo bintu bibiri turabihuza dute ibyo wanyandikiye nibyo uvuze ko bihabanye ibyo turabihuza gute kugira ngo twemere ukuruha y'abanyarwanda nonaho Godfather ndakumva uranyumva nka nyiri space Brian Stange Jardin Stange wajya kundega yaramaze kurekurwa ashaka kumenya ngo njyewe ndi iki wajya kundega we ariko jyewe umunsi byabereyeho nasanze kujyadirana n'abakobwa babiri bo ku kazi n'umushuti wanjye umwe uturiye hafi yaho nayitaga business niba ubyumva ibyo byibuke hatugaruke ku by'utubari ntabwo nabivuze ibyo utubari byasa kumi n'imwe nanjye ndi kubisoma cyane kagusomere ni mbiga ari ikinyarwanda cyanjye nishaka kiba ari gike ntabwo reka jyewe reka nkwereke reka njye mbyisomere reka byisomere nk'uko yabyanditse yego
But like yari Tuesday, February 27th. Okay. Mwiriwe neza Godfather, umeze neza. Watubariye ukavuganira abantu bafite utubari ko ibintu bitameze neza hano Kigali. Yego. Ya ni bya mbere. Ariko brother Godfather. Soma urangira. Ariko brother uyo tugende. Ariko brother Godfather yego. Nuko ubyumvise nabe. Warumaze kunsubiza ngo ni ngo ibimenyetso bigize iki? Ubyumvatika. Hano Kigali hasotse itegeko tutazi aho ryavuye. Rivuga ko utubari entre parenthèses bar tuzajya dufunga saa 11 tuzajya okay hano kwari gufungura saa 11 za nimugoroba nyina nika gufunga kuko utubari hano nitwemere gukora nyuma hano yabana ubibaze nabandi bantu nta kabari kemere gufungura mbere ya saa 11 za nimugoroba uto tubari nitwa tundi tuvugana rwe bwa Castowa bwa abantu aho gufite nta Castowa saa 11 ibaho kandi arahantu ngenzi bagenda nakiri kare bagakora amafaranga yabo yego gihano niyo sheranika cyo tagufungura no isa nta kabari kemerewe gufungura ananitse ngo tujya dufungura saa 11 zuzuye is hours iyo bagufasha gufunga gufungura nta tubona okay komeza hano ni beshe maka ngo gufungura kuko ngaba mise ni defender kugira ababyumve nta kabari iyo nta kabari bose bandika muri comment that is space oya nibyo niko bimeze haba gufashe ibintu bibazo kandi imbere gato zikora Castowa zikomeza kanakora haba nakoze basimura shift bakomeza gakora yeah ibyo tubiveho ndakomeza iyo bagufashe uri gukora mbere yayo masaha akabiri cyangwa ari Castowa bahita bagafunga ndetse na mandi heje amafaranga 150 ikibazo gihari nuko iryo tegeko tutazi uko ryaje kandi nta busobanuro batanga murakoze njewe usibye akazi nkora wenda karaho nirirwa nigendera mwe byanjye nta wamenya so si numuje gukora space wenda kugira ngo haza abantu nkaba ufite kano kanya ngo bajeho bagire imamo nakwandikiye ngo yikore hari bese tuje ariko se warakomeza komeza usome akomeza umanuke hepfo ara kandi ko hepfo byo kuri space sinagusubije yo kuri space cyangwa ntabwo nagusubije soma hasi ufite ibimenyetso niko wambaje ndakubwira ngo yego kandi birenze kimwe icyo nkubwiye ngo warambwiye ngo bimpe ndakubwira ngo reka mbiguhe hano hano nanjye ubwanjye umubwire ngo simpapira singire cyane ibimenyetso ntabyo naguhaye kuko ejo njye narifite n'ubu nushaka kumwe mbiguhe ntabyo naguhaye kuko nari mfite urafite ubu mwe muri kumwumva ra cyangwa ni njyewe byapfuye nizo yakuta musohoye oya arahari dari ho ni network nabyumvise network yanjye okay wagari network yanjye eh ariko ubu turi kukumva okay ni network yanjye so ndi ku kazi niyo mpamvu bafite network komeza icyo mvuga ni iki je yo Godfather niki umaze kumusaba ibimenyetso byose nkavuga ngo ufite ibintu bifatika ndavuga niki aha ngana iki nakoze nandi ku kazi nkuko n'ubu ngubu nkarimo ndakubwira ibyo ndabiraza kuza gukorwa ariko so je n'ubu nandi mbikoherereza kabisa ufite urupapuro rumwe nafotoye rw'umurenge ndumva 15 mu murenge wa Ndera bashyira igipapuro bagishyira ari nka saa 9 40 gutyo ariko saa ntibiri wakonye ndabyikwe narindiyo hanyuma ikindi papuro cyose byabereye muri imirenge ya hafi kimwe gishyiraho igikondo hafi yo nafite akabari ngo ntako mfite mbere na nkinga afite aho ngaho ro Claude yansanze ga nasha ubu se ndi mwamuzanye kugira ngo uvuge ngo ngende igice papuro mana we wamba bari no network gakunda koko sobanuro igihe bisobanuro ndabiguha kandi byiza cyane icyo mvuga muri kunyumva umva ngusaba ikintu kimwe rero buretse gato umva buriya ngusaba ikintu kimwe nani kanyambo yes reka njye ngusaba ikintu kimwe n'ikindi gihe n'abandi bantu bari muri space sibyo babyumve birababaje biranatangaje urazva hano wiyesikije yego ntabwo media cyangwa social media sibyo ari nkiko ntabwo zirangiza ibintu byose turi kubyumvikana wari ufite nk'umuntu nkawe usobanutse ufite nimero z'ubuyobozi
ufite nimero za polisi niba warahamagaye ugahamagara ugahamagara abo bantu muziranye bagatwara uwo muntu waruje kukuderanja ku kabari kawe ni gute abantu baje bakabafungisha cyangwa bakakomufungura kandi ukabona ibyo bintu bidafite source bashobora kuba ari amabandi kubera kutahamagaye inzego z'umutekano cyangwa ubuyobozi bukwegereye ukaza kuri social media okay reka ngusubize kuri icyo kibazo twe tumenyereye ko nk'abanyarwanda sibyo iyo hasohotse imyanzuro gahunda tumwe rese tuyibona twagiye tubona event zitegura nuko zigenda zikurikirana yego icyo bita ngo utubari turakoreye amasaha kuva aya masaha kugera aya ngaya kuva covid yatangira ntitubizi neza so ibyo bintu rero bijya kubiza ko bajyaga duha integuza iyi gahunda yo gufunga ngo tubari disine saa kumi n'imwe nta tangazo twabonye nta yoropepa twabonye nta murenge twabonye byandika nge karukanye n'akabaye afite nari ngafite ariko ubu ntako mfite sinakabaye nari mfite rega kari akantu k'akarikasitoba kari aho kamwe ujya gucinyamo n'abajama bawe wishingiye ku dufaranga tucyo umuntu yari abonye ku bw'icyo gihe so ibintu bigenda gutya urumva ko wagizemo gushidikanya ntabwo dushidikanya ndakubaza kubera iki utegeye twumvika iki kintu impamvu mbikubwiye ni impamvu nkugaruye impamvu nkuzanye kuri sipoti ni iyi ngiyi ni ukugira ngo nibwo turimo aha ngaha uri kunyumva nabyumvire ushaka kumenya uretse gato media cyangwa social media urimo kunyumva ibi bintu kuko nsigaye mbona abantu benshi cyane utumye mpagurukiraho ariko nkubwira mbwira n'abandi abantu bagafata media nk'aho ari urukiko cyangwa nk'aho ari aho kurega bitagenze neza twumvikana ikintu kimwe turi simple individu turi abaturage nk'abandi basanzwe urimo kunyumva dufollowing amategeko ya leta tukayubahiriza ntabwo turi aha ngaha nko kugaragaza nk'aho my friend turi aha ngaha dukoresha platform ntabwo platform ari zo gukoreraho cyangwa uri kunyumva cyangwa gutangiraho ibihuha iki ngiki niyo mpamvu nakwamaganye muri space uriya munsi nabyibuka nkakubwira no nakwandikiye DM urakoze cyane ariko nahise nkwamagana mbwira ntabwo ngiyewe undi muntu ntabwo ngiyewe ntabwo ari ibyo ngiye ngenderaho ngiye ngurabyibuka cyane ntabwo niba ufite ibimenyetso ko ari umuntu waje akabaka ruswa ibyo ngibyo byavugwa siko bimeze ariko aya masaha ntunguwe no kubona message wanyandikiye ugaragaza izo mpungenge uyu munsi ukagaruka uvuga ko ufite contact z'abayobozi yego ushobora guhamagara bose watandukanyije kese ebyiri si wayi noti zigomba kuzuza kandi ibibazo bitandukanye ni iyi ngiyi uri kunyumva niba hari abantu baje ukabona ari abantu badasobanutse bakabasaba gufunga bavuze ko ari ugufungura rwose n'inzego z'umutekano abana zambaye ibendera bakabaka ruswa ariko ukabona ko abantu badasobanutse nibyo akora bidakwiye wegeye inzego z'umutekano kandi ko numvise ufite nimero zabo urabegera ugaragaza ko hari abantu bambaye ibendera ry'igihugu bari gukora ibintu bitabinyuranyije n'amategeko warabikoze so okay jyewe hamwe narabibajije cyane ahantu hamwe mu nama ari ku munsi w'umuganda bakubwira ngo iki narasubijwe bambwiye ko iyo nama yabaye ahubwo bitari byashyirwa mu ngiro ahubwo wari wabikoze mbere ndibwirwa mu murenge umwe ntagiye kukubwira ndi mu muganda sinzabyerwa si ngombwa mu muganda w'ukwezi bambwira ko ibyo bintu byaravuzwe ko bigomba kubahirizwa bitewe ni kandi bagateguza abaturage nk'uko mbere bateguzaga sibyo hanyuma ukimara kumenya gutyo wumva ntabwo unyuzwe wumva ushobora kubizana kuri media ibyo ni mbere umuganda w'ukwezi wabaye ryari reba february umuganda w'ukwezi wabaye ryari aho yari ari wa february mbabariwe ku birebe abantu rero ikintu rekanze ngo oya ngo pfa wambare kugira ngo tangane gato reka ngo usabe nabandi hari umurenge w'isibo hari ubuyobozi bw'isibo hakaba kagari hakaba umurenge hakaba karere hakaba intara hakaba n'inzego zindi hakaba urwego rwa ribu babegereje hakaba urwego rwa polisi hakaba n'inkiko n'ibindi tuzibare turebe isibo hamwe umudugudu habiri akagari hatatu umurenge hane akarere batanu umujyi wa kigali cyangwa ubuyobozi bw'intara hatandatu ribu ibegera abaturage harindwi polisi umunani n'izindi nzego hafi inzego icumi zishobora kurangiza ibibazo by'abaturage
ni gute biba byagenze gute kugira ngo usimukizwe nzego zose wumve ko ikibazo wahuye nacyo aho utuye kigomba kurangizwa na social media. So ibi ngibi rero reka nsabe ngo usabe n'abandi ariko Godfather uretse gato ku ntabwo buriya reka nkubwire ikintu kimwe nge namwamaga uyu mutive ngo yari hano uzi impamvu uzi mumbwira ati ko ibintu bidakwiye sibyo Buriyane ntabwo bishoboka ko umuntu ashobora kuza ngo akufungisha akabari ko yanditse gufunga nubwo aje akavuga ngo ni ugufungura agufungisha akabari saa 11 za nimugoroba ni wanga gufunga akwaka manda ari hejuru 50 ariko jare nako Godfather kanguhe urugero kuri muravuga ngo ntagashobora kuza hano kuri social media ngo avuge ntanguhe urugero banzugere ko nahinda gurugero birashoboka nta kibazo tugende ntago nge ibi ngibi tugomba kwiga uburyo tugende gakeya nundi munsi kuko impamvu mbikubwiye urimo kunyumva umuntu araza hano akakubwira ikintu kumirwa social media zabaye social media reka nkubwize ukuri uretse kuba dushobora ahangaha tukavuga ikibazo cyabaye wenda niba n'umukuru mudugudu twe turi hasi y'umukuru mudugudu twe turi hasi y'isibo mujye mubyumva nta rwego dushinzwe uretse umudomo turi hasi y'isibo ni ukuvuga ngo isibo yakurangiriza ikibazo njye nashobora kukurangiriza uri kunyumva isibo ifite ububasha bwo kurangiza ikibazo cyawe kugikemura twe nta bubasha budufite bwo gukemura ikibazo you have to know that ibyo mugomba kubimenya sinzi impamvu mwirukira ibintu mugomba kubyumva kuko buriya ibintu bigezaho umuntu akantu gato umuntu yirukira kuri social media ya nabyo ni bibi ariko birarangirira biruretse gato nimuta ari kuza abantu nimuta avuga turaza kuri social media reka mbabwire ikintu kimwe mbere yuko inzego zihereza agaciro social media zihereza agaciro abaturage yego reka nkubwire ko mbere yuko inzego zihereza agaciro ikibazo cyavugiye kuri social media zimanda zahereza agaciro ikibazo kiri kuri tele abantu babyumve bishye mu mutwe tubyumvikane turasaba abantu ko mugomba kubaha inzego no kuzegera paraporo yo kumva ko social media ishobora kubageza wenda ibyo nibyo wabasaba kandi ni na byiza ariko reka nkubwire hano mu Rwanda nubwo izo nzego zose wazivuze ariko batwigisha yuko umuturage ari ijisho rya mugenzi we niko hano twigishwa yuko buri muntu ari ijisho rya mugenzi wundi ariho hamwe ubona bahora bamagana kuba umuntu umuturage nk'uwa Kimisagara ngo umugabo ngo yishe umugore sinzi niba warabyumvishe ngo yamwishe nyamaze mwari muturanye nyamaze hari umukuru w'isibo atabasha kujya kureba ikibazo cyabereye mu ngo kandi ari cy'umukuru w'isibo ashinzwe nge rero ndibyo ndabivugira kukuba nk'ubu ngubu hano sinzi wenda nimba babona yuko mu nzego biti ntago mbizi gusa kuri social media cyane ntago ari social media zose Godfather ko none se ubigira ngo tubivuze kuri space ibi byose bivugiye kuri space wumva batiriwe babivuga mu ba YouTubers ni ukuvuga ngo hari igihe n'izo nzego nazo zikurikirana abantu bavuga ibintu kandi koko ibyo bintu babifitiye facts bafite icyo bashingiraho babivuga nk'ubu ngubu niba tuvuza nga ibintu nk'urugero kubya Tour du Rwanda none se ni ukubera yuko abo bana batagiye kujya kuregera inzego sibyo aho ugasanga barabibwira na natwe bitugezeho turagarutse turabivuze kandi twamara kubivuga none akaba aribwo ribu yinjira mu kibazo cyabo bamwe bakanadusaba nimero zabo abo tuzi tukazitanga kugira ngo babakurikirane so rero n'uyu nguyu nawe ashobora kuba ari uko nguko bimeze ibyo wenda niyabigejejeho kandi ikindi abigaruye kubera ko twavuze Claude ntabwo ari ibintu abyutse ngo azavuge ngo runaka byamugendekeye gutya buriya reka nkubwize uko nuko nsanze mwaziranye n'iki n'iki oya oya si n'ibyo ngibyo ntabwo ari ibyo ngibyo reka nkubwire ntabwo ari ibyo ngo turaziranye oya dufite abantu hano uretse gato twumvikane ikintu kimwe gumana Kanyambo wawe Kanyambo reka ngusabe next time nkubwire ko ntabwo social media shaburi yaro reka nkubwize ukuri nyine reka nuko ndabyumva wabyumvishe ariko wambabara nkubwira kwisobanura nuko ntashatse kumushumira wambabara nkubwira kantu kamwe gusa ntabwo nongeye ngaho vuga ngiye muhe n'ikibazo kimwe ngiye Kanyambo GMS ndagenda bana nkore ngiye nkora ubuvugizi bwanjye kugitenda njye kwitangira ikirego mbikurikirane ku bwanjye ariko sindi buvugire
sindi bujo rya rubana cyo kuvugira ibintu byabereye mu murenge wose y'abantu duturanye abaturanye byo karere kose rikareka ariko buryo kubera iki wowe iyi platform yawe dushaka kuyizaho twese turi abantu 100 ngaya abantu barimo hano baturatandukanye wanze ubyumve kandi bayishingiraho reka ngurugero kubera iki ejo bundi hari ibyo turi mu Rwanda special naze kuri cyanaga naze kuri igice ariko nkazumva imwe bayitanga mu rugero ngo twarabyumvise ariko tugomba kubikira hano harimo abantu baba bishinzwe bicaye bashinzwe kutwumva twe reka mbikubwire gutyo icyo cyo cyose wowe wari wifatemo jewe wowe wowe nyumva nk'umunyarwanda wifata nk'ibindi bintu byo kuvanga uyu nguyu ngafite ibindi bintu wowe nyumva nge nk'umunyarwanda jewe ku izina rya Kanyamba gusa uri kukwisabira service fite umuntu urenze mu dushaka kugira ntushe mu yindi sense biraza kugufasha ngiye uruze kuza kunyumva so niba ufite platform ushaka kuza murashaka kuza kugusabira ubufasha ukabuduha ubuse nkubwiye kano kanya ko nkozimanuka narwaye ejo bundi ko shaka igari ryo kugendera ntago ankore buvugize kubera platform kandi nayabona siba cyufasha ntago tubize ngiye numva n'umbumba kuri platform za abantu nkumva umuntu wamuguriye imashini ejo wamuguriye ibiki byose bameze neza niho umuntu akwandikira ariko ngiye nanegeze ku giti cyanjye ntago ngiye navano ngiye kuvuga n'umuntu utuye kibagabaga cyangwa se igasanze ngo nuko ntago bishoboka ngiye nakwivugana ku giti cyanjye wowe iriya message yawe wowe iriya message yawe ni ya Kanyamba yakwandikiye Je mwandikiye imwe zimwe za mbere nazimwandikiye indi message sinzi mpamva atari kuyivugaho uwigeze kumwandika iza kabiri se iza kabiri zo nzandika mu kwanyereka afite igiye space maze gutangi ah bya yego nyumvi urumva ntabwo message nkazira nzanzwe nzakira urumva Kanyazi Kanyambo urumva wabimwe oya iya yakwandikiye babarira rwose na koko ntabwo ntabwo reka urumva niba abantu urumva ntabwo akumbisha umuntu kinashaka urumva mwimye service nkamugira ko nashobora kuvuga kuri ibyo ntabwo nazanga ngo ngiye kuvuga hari ibintu bita making a sense my friend ntabwo waza ngo uvuge ngo ukore space ngo uvuge ngo mu mujyi wa Kigali bari gufunga tubari saa 11 ngukuta yafunze bakamwakambi ruswa y'50 oya cyoko z'ikintu cyo mugomba kumenya nuko hano muri space ibyo by'amategeko natwe turi hejuru y'amategeko ibyabaye kanyazi kanyambo nanze gukora iyo space cyangwa mu mwamaganye nkavuga ati niba zana ibimenyetso ko bakwatse ruswa n'ibimenyetso bigaragaza ko bafashe ndatinda sinabiguha uratinze sinabiguha waratinze uzi ikintu wakoze reka mbiguhe kubigumana uburetse gato bantu muri aha reka twaragowe uziyo imwe umuntu ibyo ngibyo umusore musaba ibimenyetso akagenda agakwepa ntabibure ntabwo yakwepye ngo agenda ashaka ibimenyetso nta nubwo yabuze umwanya ngenda kandi bishike mu mwanya umva wacyohe wihangana muzi ikintu Kanyambo yakoze buriya Kanyambo yakoze iki nyuma yuko mukatiye nkabwira ko bidashoboka reka kuko uretse yahise yandika ati njyewe wanyereka uyu mugabo wirirwa usakuza uvuga ubusa bita Godfather ashobora kubasa n'ingumi y'umukarani mwabyumvise mw'abantu mwe urumva ntabwo tworohewe ndashaka uwumve umuntu araje muri space urakwandikiye ati tabariza abantu mu mujyi wa Kigali utubabare kudufunga saa 11 uwo bafashe atagafunze baramuciye 50 kuzamura ndamwamagara ndamubwira ati ibyo bintu ntabwo ari ibintu byo kuvuga ntabwo ari byo ufite ibimenyetso ko ibyo byabaye urabona ko yavuze ko afite akabari kumwaka ibimenyetso ambwira ko agiye kubishaka ibimenyetso yagiye gushaka no kujya kuntuka ese Kanyamba byari bikwiye biriya bintu ibimenyetso wagiye gushaka kwari ukugenda ukantuka ukanyenda nkaza rero reka mbabwire ikintu kimwe mw'abantu mwe social media niyo mpamvu nshatse kubisa muri rusange ndavuga reka nteye kubishyiramo buri muntu afite ukuntu abyuka it's okay mwabyumvise biba bitangaje kuntuka reka nkubwize kuri kuntuka ni ukumenya niho kumena amazi kuri bota ntacyo biba bintwaye ariko murumva ko ntabwo social media zikora buri kimwe
ntago social media nukuri yanditse ngo kiburiya harya ngira ikambasomere nize njye ko ndi gusoma ibintu ngo munyoherereje njyewe uwanyereka uyu mugabo wirirwa usakuza uvuga ubusa bita Godfather ashobora kuba asa n'ingumi y'umukarani mu buzima yakoze adahije ubwo nari nziza ikimburiya ko nanze kuvuga ko mu mujyi wa Kigali bafunga utubari saa kumi n'imwe za nimugoroba batadufunze bakabagira ntabwo ari byo bro ntabwo we are not that stupid ko umuntu niyo mpamvu mbabwira ngo ahanga ntabwo ushobora kumbabaza ariko nakomeje kumutega amatwi uyu munsi yagarutse aranyandikira anyandikira namuhaye ijambo sinamuhaye ijambo buriya hanyuma se agira ugushingiraho yakomeye sinajya nkamuha ijambo akavuga hari icyo byari bitwaye so uramutse uvuze ibintu biri legit so no mu kuvuga noneho impamvu bigaruye cyangwa nkavuga ngo reka nze nguhagarike nkubwire ko bidakwiye niba urumva niba waraje ukazana biriya bintu wavuze ndabyita igihuha according ndavuga message wanditse kandi nayamaganye ukimara kuyinyandikira nkubwira ko atari byo ntabwo ibintu nk'ibi bishobora kuzana kuri media kugira ngo utajya n'undi wibwira akagendera mu Kigali ahubutse ntabwo ushobora kugenda ngo utange ayo makuru y'igihe yo kuvuga ko mu mujyi wa Kigali bafunga utubari saa kumi n'imwe utagafunze akishyura bakamusaba ruswa y'ibihumbi 50 kuzamura naragusabye ufite ibimenyetso uramubwira ngo ugiye kubizana ibimenyetso wagiye kuzana ni ukujya on public ukantuka ibyo ngibyo bivuyeho uyu munsi uti uranyandikiye nyuma yo kuntuka nyuma yo kuntuka uragarutse uranyandikiye uti reka kwigira ibimeze uku nuku ibya Claude usaba ijambo nari guhaye ibintu nyandikiye biri totally different n'ibyo uzamutse ukavuga ntimugacana umuriro ni byiza ko niba wumva ufasha ngo utange igitekerezo gishobora kubaka apana gucana umuriro w'igihuha siko bimeze so ntabwo ari byo next time nibyaba byiza ugiye utanga ikintu cyubaka pana ibintu biza nk'ibingibi bisenya for me iriya nkuru wampaye yari igihuha narabibonye ko ari igihuha kuko ntabwo akabari mu kafunga saa kumi n'imwe ngo tubiyoberwe byaba ari ishyano noneho kongeraho ko inzego zirimo kwaka ruswa wari ukoze ikosa ngo usaba ibimenyetso wenda birashoboka ko bakwaka ruswa ngo usabye ibimenyetso watanze ni ukugenda ugahita unyesura si byo ntabwo byari bikwiye so next time uraje ahangaha utubwiye ko ufite inzego nimero z'umuyobozi ufite n'ububasha bwo kubwira umuntu ngo bamufunge araremo bigakorwa sa mugabo we niba ufite ubushobozi bwo gufungisha umuntu akararamo bakamufungura nk'ejo kuki utagira ububasha bwo kumenya umuntu ugiye kukwaka ruswa ukamutanga so ni byiza ko tuba abaturage bazima batanga amakuru mazima yubaka apana amakuru y'ibihuha kuko ibi bintu wanditse hari umuntu ushobora kubibona akumva ko ari uko bimeze ko hari inzego zaje mu kanya twibwiye ko arambaye ibendera baza bagafunga abantu bafunga sinzi muri kubyumva so ni byiza ko amakuru tugiye gutangaza on public kuri social media ziriho abanyamahanga n'abari mu gihugu tubaha amakuru mazima yubaka kandi y'ukuri ngayo nguko buriya si byo ra nibyo kabisa nawe nagushyiriyeho imyaka kubera kuri hano ubusiranye nibyo ushingiyeho nabyumva ibyo ushingiyeho kandi nk'izo mesaji nyihakanye n'urwaho nabyumva ko atari byo ushobora kuba warabyanditse ngengera risipegiti yanjye ngenderaho ushobora kubwira umuntu ngo nanditse nk'ibyo bintu ushobora kuba kuri sipesi utasoje ibyo urimo urasoma ariko nk'iyo ntuze ntabwo ari kwandikira nk'iyo mesaji usomye muri DM yaje urakana kwiyo ntabwo muri DM si muri DM niwe wayakora niwe no icyo mbaza ni muri DM yaje iyo mesaje isomye yo kugutuma urakoze Godfa ngera ushisha kukwigiraho umuntu udashaka kumva buri wese afite ukuntu yumva umuntu afite blaming uka blaming umuntu biragoye ariko niba se katari kugira ese iyo mesaje si iyo mpana noneho mutangiye kunshanga uretse gato uyu munsi none se uretse gato buriya ntabwo ibi biboro ngenzi kubikoresha cyane kurusha kubitekereza
reka mbibashakire. Godfather kuri iyi mihanda. Naya amasaha ntuwishimiye kutaryama cyangwa ntugiye ku kazi hejuru yo kugira ngo uvuge ibyo bigomba kuvugwa. Ngiye ntago nandi ku kazi mpagaze gutya hejuru yuko ndi kujya kwibeta hariya ngo nze kugira ngo bisa n'ibiki. Yagucanze kabutindi. Ntacanganyikiwe noneho. Uretse gato kabutindi aragiye se mu mugarure. Mese uramumanuye. Ndarengana. N'ubuta butamusohoye tena. Izina ry'Imana nago nakora. Oya. Arakwebye. Wayimuhaye? Aragarutse. Aragarutse. Reka mbishyira aha ngaha abanyarwanda bikaze mbishyira ngiye godifata ko nyamaze wabona wenda ari fake account z'abandi iyi ntuze iyi ka account nkoresha ni yanjye sizina nanjye ndi kunsubiramo biri kuzi kandi sigewe ngende kuvuga kuri telefone kuteri nazikuyeho bluetooth nari mfite natwe kugira ngo bitaza gutera ntuze izindi ku ruhande bisakuza ikintu cyo ngira godifata uburetse gato buretse gato taza kubona bakamiseka. Reba muri ntuza mw'abantu umwe dashboard si byo rwo. Okay, ni nyine kurumva ntabwo amenye ntabwo mujya murumva murazana mugahuruduka mukabwanuka mutazi n'igihe mwavugiye wakotinze message y'umuntu umwe wari wayanditse ntashaka kuvuga izina aza kugira umwako mwarebye aho hejuru mutangiye kunungura bya bindi mujya munkorera nkava kuri space nacanganyikiwe kanya waragiye ukotinga message y'umuntu ibintu byanga bita biza direct wabibonye ibyo message hejuru wagiye kuri iyo account iri hasi urakotinga wandika ibintu ya J-Squeezer bivuge nk'uko biri ntabwo nshaka kuvuga iryo zina my friend uzabazi dukomeze amazina ntagishaka kuvuga urumva wabibonye kanya so ntabwo bya ibingibi ntabwo mujye mureka kuba abanyarugomo godifata ko ndakana k'imana godifata ko nashinje kubacungura nyuma y'uko uvuga amagambo imitongo maze kuntera nonaha nk'umuntu uri kunteta wasubira inyuma ukagenda hariya ukambaga buhene niko kanya ntabwo ari wowe muvandi urumva bibaho kabutindi inyuma mundebere abanyarwanda murebaho hejuru inyuma none se hano mfite amastafu urukumva buri muntu mwana mfite amastafu kuko ku buryo byonyine ko kwandikaho kanyamba umuntu byonyine iyo uje ahangaha ukavuga abantu baravuga ati uzamuka hano abantu bamaze gukora background check bicaye ari hasi bakavuga ati godifa ngo kanyamba wawe so kanya genda usubire genda ujye muri quote retweet zawe jya muri ntuza muri retweet zawe none aho ugenda urebe iyo message urayisangamo ariko ibi si ikibazo reka twemere ko wenda wari uri kutwiga kugira ngo nkorohereze urongera kuyihakana se ko atari wowe ntabwo ndi kubibona none se sha ngiye reka mbabwire ndabona ibi bintu byabaye ikinamico ntabwo gicuramye ahantu hamwe ubwo se dirubura wanda jina iri kukurya kubera guseka tuza kuyikoraho siporo urumva ubundi hari ibintu nyine ntamenyereye nanjye buriya reka nkubwize ukuri hari igihe bajya banshinja ikintu nko mu rugo icyo kintu gahita numva nagikoze imana uzi ukuntu manjirirwa mpaka urishaka mu nzu ugashaka ahantu nyiruka wabura kandi ari mu rugo iwanyu ari yesu we urabonera kanyambo wawe ngo ntabwo ari kwibona ashaka
izindi ari kuzisoma so nyine urumva my friend hano umuntu agusaba gukora ikintu wako akanga akakwesura urumva godmother yambi kama kanyamba ubundi niwe wanje kanyamba rwose kirenze umufana muzike vuka sha umva mwareze ikintu kibabaje iyi spesani yatangiriye nani ngiye kumira sekeje gutwa sekeje buriya buriya umva sekeje ntabwo reka tukeneye kugira ngo dufate ibintu tubigire intambara niba twavuze ko uyu mubyeyi yakorewe ihohoterwa agakorerwa bullying bikabije agakorerwa ihara bikoreshingiye ikoreye kuri social media ntekereza ko inzego niba bari bahari babyumvishe ntabwo twari kubigira indirimbo ni ukuri reka tubisubiremo mbere y'uko tugira tugaruka kuri Kanyazi Kanyambo ntabwo biriya bintu bikwiye ntabwo umuntu ashobora gufata umuntu w'umubyeyi ngo agenda muharabike ngo niyemere ko bakoze ibigize icyaha kandi ndavuga ko bitaba ibyo bintu n'imikuri niharabika ntabwo first of all byigisha urubyiruko ku bantu bakuru nk'abariya biriya bintu ntabwo twajya mu mucyo twajya mu mategeko yakoze ibigize harabika haranugu harabika igitsina gore biriya bintu mureke tubyamagane kandi mu kuri niba ari inzego zihari ntabwo twe tuza amategeko kurusha inzego zibishinzwe kandi ntekereza ko wakurikirana no kuturusha ntekereza ko uyu muntu biriya bintu bidakwiye biriya ni ugufata igitsina gore ukacyambika ubusa bagende bashaka ukuntu babigenza vrema ntabwo afata umuntu w'umubyeyi niyo yaba yiyandarika cyangwa wenda hari ubundi buryo atifashe neza ntabwo wagenda ngo uvuge ngo umuntu ngo nake kukarubana ngo yemere ko mwasambanye cyangwa wamusambanyije iriya ni torture hari no gufata igitsina gore akagisuzugura akanagisuzuguza muri rusange uyu mugabo mu by'ukuri ntekereza ko inzego zibishinzwe ashaka ikintu bakora pe bagira icyo bakora bamuhamagare biriya biganiro bisibwe ntabwo social media ziba zikuba intwaro zo gutoteza abandi no kubazonga nibyo nirirwa mvuga ngiye wahangaha ntabwo wafata platform nkiriya ngo ugende ngo urasaba umupasiteri reka dukoreshe iyo title ntabwo ntanubwo dufite uko tudafite ubushobozi bwo kwemeza ko aribo twabahakanye ariko ntanubwo twaza kubambura ubwo bushumba bwabo gufata umuntu nkuriya ufite umuryango ukajya imbere ya kamera ukamushinja ko wamusambanyije biriya bintu bitera agahinda pe turasaba ko uriya Claude biriya bintu yakoze bivanweho ariko ni ukuri ko imana ibinashoboka bamuhamagare pe bintu ntabwo ari byo niharabika hakoreshejwe imbuga nkoranyambaga noneho hakazamo ko amwaka amafaranga kugira ngo atamusebya ibi ngibi ni igitangaza uraka umuntu amafaranga kugira ngo utamwandagaza ibi ni ibiki so ngayo nguko reka tubivuge twigarukire kwa Kanyambo niba mu by'ukuri hari ababikurikirana babyumve kandi uyu mugabo turabyamaganye pe ibi ngibi ni ugufata igitsina gore akacyambika ubusa mu rwego rwo guhagarika niharabika niyo niyo byakorerwa umugabo twabihagarika ariko especially ko bifata umuntu w'umubyeyi ufite umuryango uri muri sosiyete ukavuga ngo ukamuhatira kwemera mu kukarubanda ko mwakoze ibitera soni imbere muri komite ntabwo bikwiye ngayo nguko reka tugaruke kuri Kanyazi Kanyambo Kanyamba ati vuga niba niko bimeze ati vuga ko muri Kigali utubari dufunga saa 11 utadufunza akishyura ruswa ya 50 kuzamura nti ufite ibimenyetso ko bakwatse ibyo bintu byabayeho ati ndaje mbiguhe ibyakurikiye mwa bantu mwe murebe hejuru yaragiye arandika n'uwiseka ati njyewe uwanyereka uyu mugabo wirirwa usakuza avuga ubusa bita Godfather ashobora kuba asa n'ingumi y'umukarani mana we nana ubundi gushaka ingumi y'umukarani kuyibaza umutwe wanjye mana we byaza mu buzima abantu nk'aba ngaba ngaho ibaze Kanyambo aramutse uretse gato ibaze Kanyambo aramutse agiye nko kuri YouTube cyane ibintu yavuga igihugu yagitwika biriya unsuhurize Kanyambo mwabyumvise mundebere uyu imana izamare buri ko azajya mubona azajya nseka sinzajya nihangana mu buzima bwanjye nta nubwo munyihanganishije narahohotewe nshya yihangane pe sinakoreye ubukwe ngo musubiza ngo rebye awi imana ihangane nawe cyamurenze uyu ngumi y'umukarani hari abakarani bakora ari ku isoko rya Nyarugenge hari hafi y'igufu jini wabundi Kanyambo ingumi Kanyambo imana bari Kanyambo mwabibonye ariko ngaho ndebera umuntu kugusunikira gukora ikosa wakanga kuri kora kaguha bene wanyu rebe
Oh, Imana kanyamba. Nebuko numukanya ngo ari ko Godfather nguvugira abantu ngo tuzi ko ufite ijwi rinini Godfather mukanya akagenda arakavuga ati rishyano wari inyereka sha. Katwagora katwagora. Buriya wiseka. Buriya umugingana mushyiremo imyaka ko ari ifiti yawe urumva? Eka ngukira ikintu kinsekeje. Yose mara mudarande ikintu kinsekeje. Nukuntu ugenda mise mbibona muri comment nk'abantu birirwa badutuka bakaza bakadutuka bakadutuka umunsi umwe navuye mu comment ngasanga inshuti zanjye duhorana zintera story zindengeza nibyo bintu bibaye kuri Kanyamba urabona iyo uri muri comment mu kiganiro umuntu yavuze ntabwo ubuzi ko ibi bintu ariko niyo mpamvu abantu bagomba kuzajya bamenya n'ikoranabuhanga ndira nkubwiza ukuri baramubajije ngo uyu ntabwo ari wowe ngo ngo ntabwo wabibonye yaramaze gukutura ati nge nararezwe buriya ndi imfura y'u Rwanda ntabwo nge ntabwo ibyo bintu nabyandika wabibonye so nibo bantu dufite kuri platform ariko reka atumye tunigisha abantu reka twibutse abantu ko ntabwo ari ibibazo byose birangirwa kuri social media ya nuko bimeze ntabwo ibintu byose biza kuri social media Kanyamba sinzi ikintu yaragambiriye ahangaha ntago ari byo birasekeje Kanyamba ugende wige nabandi bose mwumve ko inzego mwe zibegera zibarangiza ibibazo kuri social media ngayo nguko buriya ha turahatwitse koko za umana is busy ejo zayumva ndirwa mu rugo ariyo ndi kumva zasubiza inyuma kwa Kanyamba niwe wenyine nishakira muri no space abandi Kanyamba aranyibye Kanyamba arankomye Kanyamba ariko mana shareka ngwiza ukuri mana bari bagufatira mu kintu neza bagufata ako bro abantu mwe muri hano kuri space ubanza mutarafatwa n'umunsi wa rimwe ufatwe neza ufatwe bigaragare ko ari wowe ufashwe ureba ukuntu upfa wumva ushira wumva Bose ubu ngubu ntago space twayisoza abantu muri aho dore bayisamoya mumeze mute ariko mana we abantu mana mbabara abantu ndabona bakonje bumiwe nibabe bitekerezaho cyakoze mbabare mbere y'uko usoza space uzamure nk'abantu babiri bagira ikintu bavuga reka twumve broski broski fatija reka twumve Godfather yo shakorora mwerese Kanyamba kabisa good icyo nsho bita gutanga isomo uzi ko umubajije akavuga ati ubusi wewe akaca yiruka atabuze Kanyamba bayakasa mutwe undi James yes yes Kanyamba rwose kabaye ariko kabaye DJ Brian Kanyamba muziranye ariko ntabwo yitirira inzego nge ndamuzi nuko afashwe nk'igisambo all right so thank you guys ntekereza ko uyu mugabo ntekereza ku space yo kumwamagana kugira ngo uriya mudama abone ubutabera ngewe ndanga iyo space mfashe uruhande rwo kwihanganisha uyu mubyeyi mutesi uko byagenda kose ntabwo umuntu yamutoteza bigeze hariya mureke twamagana ibyamukorewe iharabikarikabijwe yaba yarakoreye amakosa bafitanye ikibazo ngewe aya masaha ndamagana ibyo uriya mugabo arimo gukorera uyu mubyeyi nitotezwa inzego zibishinzwe zibikurikirane kandi bintekereza ko ntabwo bikwiye vraiment ngewe ndabyamaganye ngewe nifatanyije na mutesi n'abari kumurwanya ntabwo bikwiye ngewe nuko bimeze kuko according n'aya magambo kugira ngo ngwino uje gutangaza amakuru wemere ko twasambanye ibintu n'ihohotera rishingiye mu myumvire ibintu ntabwo ari byo vraiment ngayo nguko buriya ijambo rya risoza umva nge nibyo nagera ari ngiye kukubwira nuko twatangiye ndi kubabwira ngo mwumve mutesi ibyo ari kwisobanura wenda abandi nabo bakajya hejuru ngo Claude
ariko mu byukuri ngiyewe ibintu Mutesi yakoze nanjye nabikora. Urabona hari ukuntu hano kuri social media iyo utamenyereye ibintu umuntu akuvuga na ukazuka muvuga unda kongera ukabumwakije umuriro nunda gasubiza nunda gasubiza, ariko ntago buri kubikora kuko ukeneye gutangaza ibintu byahubwo buri kwirwanaho ukavuga ati noneho hejuru yuko ngize ibi byago bingendekeye gutya ati noneho Claude agiye kuvuga yuko ngiyewe nasambanye nawe ati ntangereka mvuge ukuntu ibintu bimeze basabantu nanye nyine nikure aho hantu nubwo byaba byarabaye byo rwose Claude ngiyewe uretse ko ngiyewe ntifatanije nawe kano kanya Claude maze igihe kinini ntifatanije nawe kugeza ubwo nanjye nagize amahirwe cyane ukabamamagara kuri telefone ngo twamuvuze ndamubazana uri mukozi bwoko ki umukozi w'Imana bwoko ki none finally nyumvira rimara avuga amagambo nta ubikiganiro kibuni bwo ngiye kucyumva ubutuvugana ariko urungurushije sinzi ukuntu ndi kubaza ko ikingi kirebye nabi cyasanga yongwe kuko ibi ngibi iri ni hara bikarishingi ntabwo ntabwo rekanze kumbwiza ukuri nta mpamvu ngiye numvishije audio mpita mfata okay na ubundi bari ukuntu ngiye cyampima ikirere kuko nk'ibintu ntabwo nigeze mbikurikirana pe sinashaka no kubivugaho ariko ntabwo agera aho hara bikwigitse nagore bigeze hara ngo ngiye cyeceke no no ibi bintu birenze ukwemera iby'ubukozi bw'Imana uyu mukozi uyu mudamu nashaka batari umukozi w'Imana ibyo ngibyo ntibindeba ntabwo nemera iby'ubukozi bw'Imana ariko ntabwo ndi kubivuga nk'umunyarwanda kazi wundi nk'igitsina gore iby'ubukozi bw'Imana iby'ubupasteur I don't care about that ariko icyo ndi kuvuga ntabwo wajyara kuvate nashaka batari n'umukozi w'Imana ibyo biramureba ntabwo ngende kuvira umukozi w'Imana ibyo ngibyo by'ubukozi bw'Imana ni ibiki ndavuga ku muntu ushobora gufata igitsina gore umuntu ungana kuriya n'ikigabo kingana gutya gifite imvi mu bwanwa kikaza kikavuga amagambo nk'ariya erega nubwo mugira ngo ni uguharabika Mutesi gusa ni no guharabika umugore we ni nko guharabika umugore we ni ukumuharabika nese ubwo abandi bagore bagiye kumubona nagura uragira umugore we yaramufite babana n'abana urabeshya cyane rwose so anyway so nje nibyo ngibyo twavuga nasaba ba feministe baraha n'abandi bantu kwamagana kino kintu ntabwo bikwiye ntabwo ushobora kujya kugitsina gore ngo uvuge ngo ngwino wemere ko nagusambanyije ibingibi reka ibinishyano ntago bikunda ntago ibingibi byibikora pe ntago ibingibi bikora iyi ni bull ibingibi birenze ukwemera no way so ntekereza ko sinzi ikintu baba bishingiye kandi ikindi kintu bagomba gukurikirana ikindi kintu bagomba gukurikirana ibi bintu ni ukuvuga ngo ibi bintu Claude yakoze ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo byamutunguye ngo wenda Mutesi yamuvuze ngo nundahita amuvuga cyangwa se ngo bavuganaga ngo nunda agasubiza ibi bintu aragira ati ngiyewe ku itariki esheshatu ni ibintu yicaye aritondera abitekerezaho abikorera inyigo n'inyito aravuga ati njye ku itariki esheshatu ntago nzabazanira ya makuru mwumva y'ubugambo y'ibiki ngiyewe ukuri kwa nyako nzakumena kuwa gatandatu nuvuga ngo ni ibintu yiteguye kandi uruva ko yahereye mbere hose amubwira yuko agomba gukora iyo nkuru agomba gukora azakora ku itariki esheshatu ari inkuru izashyira ubuzima bwa Mutesi mu kaga ayo ni amagambo ya Pastor Claude mu kanwa kiwe urumva rero niba umuntu agambirira ikintu muri kino gihugu sinibaza yuko niyo umuntu agambiriye umuntu ikiba aricecekera akazamutungura niba rero umuntu yagambirira ikibi ku muntu akanabivuga ati nge nzakora ikintu gishyira ubuzima bwe mu kaga icyo kintu akanga akagikora koko icyo kintu akanga akagikora abantu bakaba muri ijoro hano muri abantu 1,000 ngahe mukurikiranye ibi bintu rwose byanga byakunda inzego zigomba nazo gushyiramo ibyo ni ukwica umuntu apfa yumva umuntu apfa areba umuntu apfa arimo arumva kuneganya ukambwira ati nge nzagukorera iki kintu nzatuma uhangayika ahubwo kuva uwo munsi wumvishe iryo jambo rivugwa sinzi ko waba ukiriwe ni hamwe ubaho urya n'ibiryo n'ibimana kuvuga ati ikintu uyu muntu azankorera iryo tera bwo bakora ko wateye umuntu ubwoba ngo nge nziranye na runaka akabaho nyine waramubitsemo icyo kintu none ukavuga yuko ugiye kumukorera ikintu kibi oya harimo na scam urumva ko hajemo iterabwoba ryo kumubwira bakora mu nzego kandi agamubwira ko natamuha miliyoni uyu muntu agomba kumwandagaza cyangwa akamukorera ibingi bari kumukorera uyu munsi ibingi bari kumukorera yatsa amafaranga yanga kuyatanga none kuyimukorera turasaba ubutabera kuri uyu mubyeyi nubwo baba baziranye kumenyana n'umuntu ntabwo bivuze ko ugomba kujya hariya ngo umwandagaze ntabwo iri nisebanya kandi gusebya umuntu no kumuharabika bigize icyaha turasabira ubutabera uyu mubyeyi igitsina gore ntabwo abantu bagomba kujya ushobora gufata umubyeyi ngo umuhindanye gutya ibi bintu muzigiye bibi DJ Buria ibintu nibaza igihe kingana iki bivugwa
ibi bintu bibingira ngo bigiye kumara nk'icyumweru n'igice wigeze wumva bivugaho reka reka nizo wabivugaho ibintu by'abapasiteri n'ibingi by'ama YouTube sinjya bijyamo ariko nta gushobora gufata igitsina gore ngo ukigezaho sibiro kubyumva cyane ibingibi byose hari ukuntu umuntu araza nimuza kureka ukuntu twatangiye space umuntu araza agapima ikirere akavuga ati reka nkwereke reka ndebe imyumvire abanyarwanda urabazi reka maze ukagenda ugasuna bya sukuma yanze bo bita sukuma sukuma kandi ikintu ngiye bibintu icyo koza ikintu mabikundiye murabona ko dutangira space ukuntu twari tumeze ni kwa kundi uzuvuga ku bintu ariko niyo mpamvu twavuze ati rwose muza no kamarade kuko niwe wohererejwe voice note ese yarafite uburenganzira bwo kubishyira hanze nabikoze ubwende buriya buriya nabikoze ubwende kuzana kamarade no kumuhatira kugaragaze ntago tumenye n'ibindi uyu mubyeyi akeneye kurenganurwa kandi byumva uko ibindi niba mwumva ko we mubyeyi uri ahangaha w'igitsina gore ukumva ko bikwiye ko umuntu yajya imbere ya kamera akavuga ati ngwino wemere ko watandaraje ngakozamo ibyo bintu birababaje niba uri umugabo hano birakwiye ko wabona mushiki wawe cyangwa undi muntu muziranye bari kumusunikira hari ngo najye kuvuga ko bamusambanyije abyemere come on man anyway ngaho mugira ijoro ryiza tusengera abantu DJ Brian kandi usenge imana y'i Rwanda pana gusenga zimwe zo muri ADPR bishyura amafaranga kugira ngo ajye kuzitubwira kamba sengeze mana nziza makirano kamagira neza turagushimiye ko abanye natwe turagushimiye ko turinze mu magambo yose yavugiwe ahangaha utubabarire aho twacumuye aho twarengereye utubabarire n'abaturakariye nabo uje mu mitwe yabo ubumvishe ko ibyo twavugaga bibareba natwe bitureba udusobanurire bihagije kandi mana uje urenganura abantu bawe mbere yuko barenganurwa n'abandi uwigaragaze nk'imana ukomeze kuturinda buri muntu wese umurinde rino joro udukure inzangano mu mitwe dukuremo ubugome mu mutwe udukuremo gushyushya urugamba no gushyushya inkuru mu mutwe uduhe kumvikana mu bintu byose byagakwiye kuba biriho urakoze urakaramu urakoze kugira neza bisenze nizeye izina rye mu izina rya Yesu amen haleluya kanyambo nari isengesho rimugereho nagiraga nahohotewe n'ubwo mutabimbwiye oya zayihabwa niko ngiye ntajya nsaba ubuvugizi ubu ngubu sinari nkeneye ubuvugizi bw'ibyo nakorewe na kanyambo mugire ijoro ryiza ndabakunda So.